umugoro wa mwiza ndi Dr. Gerard Ivisi kandi iki ni ikindi cyigisho mwateguriwe na Liberty and Health Alliance. Turishimye cyane ko muri kumwe natwe uyu mugoroba. Uyu munsi dufite insanganyamatsiko yitwa inyandiko ku mudendezo w'umutimanama. Nitwe ubwacu twayisohoye kandi ni umuhamagaro duha isi yose. Murabizi benshi, abantu benshi ku isi yose biruka mu kazi kubw'amategeko yashyizweho mu minsi ishize. Ubu byageze no mu burezi ndetse n'urubyiruko rworohewe mu buvuzi, bamwe ndetse bambuwe imyanya yabo kubw'icyifuzo mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyo kutemera urukingo rwa COVID. Ingaruka zabaye zirakomeye cyane kandi uyu mugoroba tugiye kuganira kuri ibyo, kandi turakora umuhamagaro dushingiye ku nyandiko yiswe ku Badiventisti umunsi wa karindwi, umuhamagaro wo kurengera umudendezo w'umutimanama. Icyo tutavugaho uyu mugoroba kitaturaje ishinga, uyu mugoroba ntidukora ikiganiro cyo mu bya politiki. Ntigihangana n'ishyaka runaka mu bya politiki cyangwa ubutegetsi. Gishingiye kuri Bibiliya kandi kirafasha itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi. Ibitekerezo bitangwa n'abagiye kuvuga ni ibitekerezo byabo ku giti cyabo, kandi si ngombwa ngo bibe ari byo bitekerezo bigenga imiryango cyangwa ibigo bakoramo. Uyu ni umuhamagaro duha isi yose, itorero ryose uko ringana. Amatorero ya Gikristo kandi by'umwihariko itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi, ngo duhaguruke dufite umwete turengere umudendezo w'umutimanama wa bose, tutitaye ku kuba umuntu yahitamo kwikingiza cyangwa kutikingiza. Iri huriro ryacu ryizera ko iki ari igihe ku itorero ngo rirengere ku mugaragaro amahitamo mu bizera baryo bose. Abizera bari mu itorero ndetse n'abandi bafite imyizerere ya Gikristo. Buri muntu wese afite uburenganzira bwo kwihitiramo ubwe icyo ashaka gukora ku mubiri we n'icyo ashaka kuwushyiramo. Ubu ni cyo gihe ngo duhurize amajwi yacu hamwe tuyamenyekanishe. Birababaje, niba utarakora icyo ngicyo, turagusaba kujya kuri website libertyandhealth.org. Aho wabona iyi nyandiko tugiye kuvugaho uyu mugoroba. Mu mwanzuro w'ikiganiro cy'uyu mugoroba, turizera ko nawe uri buze gusinya iyi nyandiko, kandi bimaze gusinywa n'abantu 72,502. Muri bo 1,400 ni abaganga, kandi abarenga 450 ni abapasitoro. Twese hamwe turagera ikirenge mu cy'abatubanjirije. Mu minsi ishize jyewe ubwanjye nasomaga muri Esiteri kandi nakozwe ku mutima, uko Esiteri kimwe na Yozefu, kimwe n'abandi benshi, nk'uko Daniyeli yahagaze igihe abandi bose bubararaga. Rero nakozwe ku mutima n'uyu murongo, kuko ntiwicecekera rwose muri iki gihe. Niko mubyara we Moridekayi yamubwiraga arimo amuhamagarira umuhamagaro mu gihe gikomeye bari barimo. Kuko ntiwicecekera rwose muri iki gihe, nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi. Ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka aharaho icyakwimitse ngo ube umwamikazi, ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Mu gihe tuvuga ibi, nubwo yari umuhamagaro tugeza ku Badiventisti umunsi wa karindwi, ariko turahamagarira abavandimwe bacu mu madini ya Gikristo ngo niba mutaratangira, nimutangire mumenyekanisha amajwi yanyu nko mu magambo ya Esiteri n'ay'abandi benshi mu gufasha kurengera abandi bose bagira umudendezo w'umutimanama. Ku bw'ibyo, ndashaka kubereka inshuti yanjye ikomeye Dr. Michael Hasso, ari we ugiye gutangira dusengera. Dr. Hasso, mbese watangira dusengera uyu mugoroba? Yego, reka twubike imitwe yacu. Data uri mu ijuru, ugira ubuntu, tuje imbere yawe mu isengesho uyu munsi. Kubera ko mu mateka yose yabayeho muri iki gihe, nta handi dufite twajya hatari kuri wowe. Tuje tunyuze mu isengesho, kuko wadusabye guhurizwa mu isengesho. None uyu mugoroba duteraniye hano kuko hari miliyoni z'abantu ku isi yose, abantu amamiliyoni bashyirwaho igitutu ngo bemere amategeko anyuranya n'umutimanama wabo.
ndetse ashaka kuvanaho uburenganzira bwo guhitamo abantu bawe barimo baragerwaho n'ingaruka buri byababeshagaho kwirukanwa mu mashuri kwimwa uburenganzira bwo kugenda bagasura babo gukora imishinga izana inyungu ndetse n'ivuga gutuma mu bice bitari bimwe ku isi yose mwaka benshi bagizweho n'ubwigunge n'irungu kubwo kuba mu kato benshi bagize agahinda kubwo gupfusha abo bakundaga twagezweho n'umubabaro none uyu mugoroba turashaka kugarukira data turashaka kugarukira uyu mugoroba ngo duhe ubwenge kuko dutera umwete umwete wo guhagarara tutagamburura ku byo twemejwe ibyo ari byo byose ibyo twizera turagushimira kuri Imana Rurema kandi guverinoma y'isanzure wayubakiye ku mudendezo wo guhitamo mu bwisanzure none uyu munsi turashaka guhitamo turashaka guhitamo ijambo ryawe muri urusaku rutuzengurutse turashaka guhitamo ukuri kuruta imbaraga zikora zishaka kuducecekesha turashaka guhitamo amahame kuko Yesu yatweretse ko hari amahame tugomba kugenderamo kandi ayo mahame ni ay'agaciro kurenza ubuzima ubwabwo none rero duhisemo ukuri kurenza gukandamizwa umudendezo kurenza agahato kwiyoroshya kuruta kwiremereza umwuka wawe wera nayobora ibiganiro byacu uyu mugoroba duhe umugisha uhire buri wese uri bwumve na buri wese uvuga tubisabye mu izina rya Yesu amen amen urakoze cyane Dr. Hasso kandi ndashaka kubaha ikaze mwese kandi niba aka kanya aribwo ugifunguriye murongo ikiganiro cy'uyu mugoroba cya Liberty and Health Alliance turaba tuvuga ku nyandiko iri kuri website libertyandhealth.org nanone ku itora ry'abadiventisi umunsi wa karindwi umuhamagaro wo kurengera umudendezo w'umutimanama mbere y'uko dutangira ndashaka kwerekana abashyitsi b'uyu mugoroba kandi uko mvuga amazina yabo murabamo babona hano kuri screen umuntu wa mbere mwamaze no kumva yitwa Dr. Michael Hasso. Dr. Hasso ni profeseri wigisha iyobokamana kandi akaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'amateka muri kaminuza y'abadiventisite yafashije ibigo bitandukanye ndetse na Samuel Chris Foundation Fellowships mu bintu bitandukanye byo kwiga amateka wifashishije gucukura ibisigazwa yabikoze mu burasirazuba bwo hagati bwose. Dr. Hasso urakoze cyane kubana natwe. Yego urakoze. Ndashaka kandi kubereka Jay Cameron. Cameron ni umunyamategeko urinda itegeko nshinga muri Canada akora byinshi bitandukanye muri guverinoma ye araza kwifatanya natwe hato mu gusoza gusa nashaka kumubabwira ubudutangira ubwo yizera yuko abantu bose bakwiriye uburenganzira bungana ni ukuvuga kwita ku burenganzira bwa rubanda kandi umutimanama w'umuntu rwo rufatira rw'insinzi y'igihugu turaza kumva Cameron wo muri Canada mu kanya karibuze. Ndashaka kubereka Pastor David Stokich. Pastor David ni umupastor mukuru muri Newcastle muri Australia yahoze ari umuyobozi wa Department mu ivugabutumwa kandi yanabaye perezida wa conference aba na vice perezida wayo nawe mu kanya gato turaza kumwumva. Pastor James Rafferty nawe yari mu itsinda ryanditse kandi rigafasha gutunganya inyandiko. Pastor Rafferty ni inshuti yanjye guhera kera mu myaka myinshi ishize. Twishimiye kongera kubana nawe. Pastor Rafferty yerejwe umurimo kandi ni umuvugabutumwa. Yanditse ibitabo byinshi kandi amaze imyaka isaga 37 ayoboye ihuriro ry'abavugabutumwa ndetse yibanda cyane ku gitabo cya Danieli n'ibyahishuwe. Akaba amaze imyaka 32 ashyingiranywe n'umugore we mwiza cyane babana muri California na muri California bahawe umugisha w'abana babiri bakuru. Urakoze cyane Pastor Rafferty kubana natwe. Ni byiza kuba hano, twishimiye kukugira hano. Dr. Greg A. King inshuti yanjye kuva kera cyane yabaye profeseri wanjye ubwo nigaga muri kaminuza. Twishimiye kongera kubana nawe Dr. King kandi amaze igihe kirekire cyane yigisha iyobokamana muri kaminuza kaminuza zitandukanye z'abadiventiste hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no hanze. Afite PhD mu masomo ya Bibiliya yavanye mu iseminari yigisha iby'iyobokamana. Ni umuntu w'Imana utangaje cyane kandi ni inshuti kubana na Dr. King. Ni byiza cyane kubana na Dr. King. Urakoze cyane Lewis, urakoze.
ndetse nta gushidikanya turi kumwe na Jonathan Zirko ari we Vice Perezida wacu duhagararira mu by'amategeko. Zirko akorera muri California, yakoze byinshi mu mujyi wa California, akaba akora nk'umuvugizi ushinzwe umudendezo w'idini. Nanone Zirko, twishimiye kubana nawe uyu mugoroba, urakoze kwifatanya natwe. Dufite na Pastor Ron Curry. Pastor Ron Curry ni umupastori mukuru mu itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi muri Valley Spring muri Michigan. Umugore we Cole ni umwarimu mu ishuri riri aho ngaho, kandi bafitanye abana bane. Pastor Curry, ni ibyishimo kukugira nawe. Ni byiza kuba hano, murakoze. Murakoze cyane. Dufite na Ronald Knott. Knott naramwemeye cyane, ni inararibonye bitangaje. Yakoze mu bigo byinshi cyane mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi, harimo no muri diviziyo y'Amajyaruguru ya Amerika. Yakoze muri ADRA, yakoze mu nteko nkuru rusange y'itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi. Ubu ari muri Valley Spring hamwe n'umugore we Esther, kandi yakoze no muri kaminuza ya Andrews mu byiciro nka Public Relations ndetse no mu macapiro mu gihe cy'imyaka 31. Noti, sinabona uko ngushimira cyane kubw'uruhare rwawe n'uko wayoboye inyandiko. Urakoze cyane. Urakoze. Dufite kandi Mr. Greg Nelson. Nelson ni umuntu utangaje cyane. Nishimiye rwose kuba naragize amahirwe yo kumenyana nawe. Ni direkiteri w'ishoramari muri kaminuza ya Romarinda. Maze imyaka isaga 20 ari muri uwo mwanya. Yakoze byinshi byerekeranye n'inshingano z'ishoramari mu gihe amaze muri uwo mwuga we. Ni umunyamuryango muri komite ishinzwe ishoramari muri kaminuza ya Romarinda, kandi amaze imyaka isaga 28 akora mu by'ishoramari. Yashyingiranwe na Wendy Nelson, akaba ari umuganga, kandi bakaba bafitanye abana bane. Rero nawe Nelson, twishimiye kubana nawe uyu mugoroba. Urakoze kubw'uruhare rwawe mu nyandiko tugiye kuvugaho uyu mugoroba. Dufite kandi na Dr. Wes Youngberg. Dr. Youngberg, ndakwishimiye cyane. Dr. Youngberg ni impuguke ihugura abantu ngo babeho imibereho ituma bagira amagara mazima. Afasha mu by'imirire mu ivuriro riri mu majyepfo ya California, akaba yarize muri kaminuza ya Romarinda. Afite metirize mu masomo y'iby'imirire, kandi akaba ari dogiteri mu by'imibereho myiza y'abaturage, kandi yibanze cyane kuri preventive medicine, kurwanya ibinini. Dr. Youngberg ahora ahuze cyane, avura abarwayi, ikintu bimaze kukibona, kandi ni ikintu cyiza cyane. Yanditse ibitabo byinshi cyane, kandi agaragaza uko wakwirinda indwara zitandukanye, cyane cyane wifashishije kubaho imibereho ikwiriye, kandi yashoboye kugera ku buzima bwiza cyane hifashishijwe guhindura imibereho ya mbere no kubaho mu bundi buryo. Ni we washinze kandi na dogiteri wa koleje yigisha ubuvuzi bushingiye ku guhindura imibereho muri Amerika. Dr. Youngberg, ni ibyishimo kandi ni ishema kuba tugufite hano, kandi nanone urakoze kubw'uruhare rwawe muri iyi nyandiko. Ni amahirwe kubana namwe muri iyi gahunda uyu munsi. Murakoze. Urakoze Dr. Youngberg. Tukiri aho, dufite umushyitsi utangaje. Ni umushyitsi w'umwihariko, mwese muramuzi, muri buze kumubona. Munamwumve, ni Dr. Ben Carson, turaza kumwakira. Uyu mugoroba rero ndashaka gutangirana na Noti. Noti, nanone urakoze kubana natwe. None wasobanura uko inyandiko ku mudendezo w'umutimanama yakozwe? Mbese igendere iki? Kandi se n'indi bwira by'umwihariko? Dr. Lewis, ni iby'icyubahiro gukorana namwe, kandi dekana nabikosore mvuge ko ari iby'icyubahiro kubakorera, kandi mu kubivuga gutyo bihita bitanga indi shusho itangaje cyane y'uburyo iyi nyandiko yabayeho. Mwese muzi ko Dr. Lewis ari umugore wubaha Imana, umugore ukunda gusenga, umugore ufite kwizera gukomeye. Ababanye nawe rero baremejwe, yabayoboye mu masengesho atajenjetse, imitima ikorwaho, avanamo itsinda ry'abantu nk'uko imiterere y'ubuyobozi bwe ishobora kubikora, maze iryo tsinda rirakorana mu buryo bwiza cyane rwose, risohora iyi nyandiko. Ku byerekeye inyandiko igendereye mu buryo bworoshye, ntekereza ko iyi nyandiko igendereye kudukangura. Twese twasakiranye n'ibibazo by'icyorezo mu gihe cy'umwaka n'igice,
ariko mu bihe nk'ibyo twabonye uburyo bwacu bwo kubaho no kumenyera ibyo bihe ngo bitadushegesha cyane kandi Imana mu buntu bwayo yaraturinze. Ariko nanone abantu amamiliyoni menshi ku isi yose barimbuwe n'indwara ubwayo, abandi amamiliyoni barenda kurimburwa ku by'ibigerageza gukorwa kubera iki cyorezo. None iyi nyandiko igendereye kuduhamagara twese, buri muntu ku giti cye nakanguke, iradufasha gusobanukirwa ibibazo bihari ibyo ari byo ndetse n'ibyo duhanganye nabyo ibyo ari byo. Ihamagara twese uko tutungana, iravuga umutwe wayo ngo ku itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi, kandi irashyiramo na bene data n'abashiki bacu bo mu miryango yindi y'abizera. Ariko bwa mbere turibwira twebwe ubwacu kandi n'icy'ukuri ko bitureba cyane cyane abari mu myanya y'ubuyobozi, kuva ku bayobozi bo hejuru n'ubuyobozi bw'amatorero yose. Rero itubwira twese nk'abavandimwe muri Kristo, kandi ubu butumwa bukomeye burimo ni uko tugomba gukanguka tugakora icyo Imana duhamagarira gukora muri iki gihe. Mr. No, turakoze cyane. Ndashaka kuvuza amagambo akomeye ku bwanjye, kandi nk'uko nigeze kubivuga, iri tsinda ryankoze ku mutima, kandi wowe by'umwihariko wambereye umugisha. Rero warakoze cyane kubw'umurimo wawe, kandi urakoze kubw'icyo gisubizo utanze kikuvuye ku mutima. Reka tujye mbere mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Reka tuvuge iki kintu nk'uko inyandiko itangira ibivuga, iraduhamagarira kugira ubutwari bwo guhaguruka. Guhagurukira ikintu cy'ingenzi cyane mu Bukristo, cy'ingenzi ku muntu ku giti cye, umudendezo wo kwihitiramo umuntu ku giti cye, ikigomba kuba ku mubiri we. Aho niho tugiye kujya mu kiganiro cy'uyu mugoroba. Pastor Ron Curry, turashaka kukubaza ikibazo. Iyi nyandiko iravuga ko ari umuhamagaro uhamagarira abantu kuba intwari, nk'uko maze kubivuga, ubutwari bwo guhaguruka. Ariko rimwe na rimwe biroroha ko umuntu ashobora kwirebera hirya. None kubera iki wizera ko muri iki gihe cyihariye ari ingenzi cyane ku muryango w'Abadiventisi munsi wa karindwi by'umwihariko bahagurukana umwete? Pastor Curry, urakoze kubw'icyo kibazo. Ikintu cya mbere navuga ni uko abantu bita ku byabo, kandi itorero ry'Abadiventisi munsi wa karindwi ryatoje abanyamwuga bo mu buvuzi kuruta irindi dini iryo ari ryo ryose mu isi, kandi abenshi muri abo bantu baritanze igihe byagaragaraga ko nta cyizere inkingo zitanga, kandi ubu barakora uko bishoboka kose ngo harebwe niba gufata urukingo byakorwa kubw'ubushake ndetse n'amahitamo. Ikindi navuga ni uko hari abantu benshi badafite aho bajya bakeneye ubufasha, kuko gahunda nyinshi zo mu isi zishingira ku bwoba kandi zihanganye nabo, ndetse bigaragara ko na benshi mu bari intwari ubu bateye umugongo kuri. Ariko ubu ibiganiro bishobora kugarura ibintu mu buryo. Abantu bakeneye aho bajya, bakeneye ubuyobozi bubashyigikira, kandi hari abantu benshi mu isi aka kanya batazi ko imibiri yabo ari insengero z'Imana, kandi nizera ko icyo dukora ubu ari uguhamya ubutumwa bw'ivugurura mu by'ubuzima, gutegura insengero arizo mibiri kugira ngo yuzuze umwuka wera, kandi nanavuga ko abantu batazi ibigiye kubaho. Sosiyete nizemera ibiganiro mu cyerekezo cyo gushakashaka ukuri. Tuzi iki byahishuwe byigisha ku ntama ivuga nk'ikiyoka, kandi impamvu ya nyuma navuga yo kudutera guhaguruka aka kanya ni uko isi ikeneye kubona ubudahemuka mu Bukristo bushyirwa mu bikorwa. Abantu bashobora kubibona ugutandukanye, ariko turi Abadiventisi munsi wa karindwi, tuzi ibyo byose dushobora kurinda ubwo budahemuka bwiza cyane, ndetse tukubaha amahitamo y'abadafite ijambo bakandamizwa. Kandi abantu bose bifitemo amahame ya Yesu Kristo bahinduka inzu y'umwuka wera. Ni amahirwe akomeye cyane ku itorero ry'Abadiventisi munsi wa karindwi kwita ku cyo gushakashaka ukuri aricyo
ndetse no kurinda abatagira kivurira. Ndashaka kukubaza ikibazo mbere yo kugenda. Mbese uyu muhate wo guhaguruka wigeze ugaragazwa muri Bibiliya? Twabona ingero muri Bibiliya mu byanditswe byera aho abantu bahagurutse ngo barengere umudendezo, twavuga nka Esiteri. Pastor Kari, tubwire. Guzuye hose, Yosefu yisanze mu gihugu cy'amahanga, yisanga muri gereza. Tubona habona Eliya, Eliya ashinjwa ko ariwe wateje Isirayeli umuruho. Mu kwihangana yagize ati, sijye wateje Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe. Ni Danieli mu rwobo rw'intare, ni Saduraka na Meshaki na Abedinego. Ingero zuzuye hose, kandi ntekereza ko twatesheje agaciro bikomeye cyane, byasabwaga bikomeye, ndetse no kwizera kuzima abo bantu bagaragaje. Urakoze Pastor Kari. Tubibutse mu gihe tubahamagarira kugira ubutwari, dufite ingero zitangaje cyane kandi nziza cyane twahawe mu byanditswe byera. Benshi cyane batubanjirije bahagaze bonyine, bagize umuhate wo guhaguruka kandi bahawe umugisha n'Imana. Kubw'ibyo turashaka kumva Dr. King. Dr. King mu gice cya kabiri cy'inyandiko ivuga uburyo itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi ryizera ko imibiri yacu ari insengero z'Umwuka Wera. Ndavuga urusengero nk'ahantu ho gutura. None ni gute imibiri yacu nk'insengero z'Umwuka Wera? Imyizerere tumaranye imyaka isaga 160. Mbese ibyo bihuriye he n'inkingo za COVID-19? By'umwihariko. Urakoze Dr. Lewis, nejejwe no kubana namwe muri iyi video. Ndashaka kuvuga ko muri Bibiliya insanganyamatsiko yo ku Bibiliya yacu ari insengero z'Umwuka Wera yigishwa neza cyane. Dusoma mu Rwanda rw'Abakorinto 5:19-20, kandi nkunda ukuntu Pawulo atangira uwo murongo ati, mbese ntimuzi ko? Iyo Pawulo avuze atyo abadukangurira kumenya icyo avuga. Ni n'ikibazo cyo gukangura amatsiko. Mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera? Kandi ntekereza ko umuhamagaro uwo murongo utanga Dr. Lewis uhujwe n'uri mu Rwanda rw'Abakorinto 5:9-10, ngo ntimuri abanyu mu yandi magambo, ntituri abacu ubwacu, ahubwo turi ab'Imana. Ndetse ku murongo wa 20 haza ikibazo ngo nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Bityo ikinyandiko iduhamagarira gukora ni uko mu mahitamo dukora, yaba mu mibereho, umubiri wacu, twahamagariwe guhimbaza Imana. Ndetse iyi nyandiko ntigendereye impaka ku kwanga cyangwa kwakira urukingo, ahubwo ishimangira ko amahitamo ari ay'umuntu kandi ko ashingiye ku by'Umwuka. Kandi ndavuga ko ayo mahitamo agomba gukorwa hitawe ku magambo atatu akomeye. Twarabyize mu Cyongereza, adverbe zirangizwa na eroy. Tujye mbere twitonze, carefully, bivuze ko tutagomba kwihutira gufata umwanzuro kuri iki kibazo. Tujye mbere dushyizemo ubwenge bwinshi, intelligently, kandi nk'uko amagambo ya nyuma mu nyandiko abivuga, turaza kuyareba nyuma. Avuga ko hakwiye kubaho ubushakashatsi umuntu akora ku giti cye. Muri ibyo, tega amatwi abaganga batandukanye, ufate igihe usome, kandi wibuke witonze, ujye mbere mu bwenge, kandi kiruta ibyo byose ujye mbere usenga. Nkunda cyane isezerano riri muri Yakobo igice cya 5, aho twasezeraniwe ko tugomba gusaba Imana ubwenge kandi ko izabuduha itishama nitugusaba twizeye. Rero nk'uko mubizi, twakomeje kwisunga Imana uko twarushagaho kubaka iyi nyandiko, ndetse n'uburyo ihamagara itorero ryacu mu buryo bwiza, gutera abantu umwete ngo bite ku mibiri yabo kuko ari insengero z'Umwuka Wera, ndetse no gukora amahitamo muri ubwo buryo yerekeranye n'inkingo. Urakoze cyane Dr. King. Ni ingenzi cyane ko twibuka ko nk'uko umubiri ari urusengero rw'Umwuka Wera, hari andi mahame ari mu Bibiliya twe nk'Abadiventisi umunsi wa karindwi twabitse mu mitima yacu ndetse no mu bitekerezo byacu, ashyigikira iki gitekerezo cy'uko tugomba guha agaciro imibiri yacu kubwo guhimbaza Imana. Reka twumve Pastor James Rafferty. Pastor James, mbese ni izihe ngero zo muri Bibiliya Abadiventisi umunsi wa karindwi bakoresheje kandi bagikomeje gukoresha zo kurinda imibiri nk'insengero aho Umwuka Wera yifuza gutura?
Dr. Lewis, ingero zo muri Bibiliya zuzuye hose kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Dutekereze uburyo twaremwe mu ishusho y'Imana. Iryo niryo tangiriro ry'inyokomuntu. None Imana igakomeza itanga amakuru arambuye y'uburyo Bibiliya yacu igomba gufatwa, ibyo tugomba kurya, tugomba gushyira mu mibiri yacu ndetse n'ibyo tutagomba gushyiramo. Kandi Danieli yari azi ibyo neza, ndetse n'igihe yari ari i Babuloni yarajyananwe bunyago na bagenzi be. Babuloni yabemereye kurya ku igaburo ry'umwami, ariko yagambiriye mu mutima yo kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami ndetse n'ibindi bintu Imana yabuzanije. Maze asaba mushinyabupfura ko yakwemererwa kurya ibishyimbo no kunywa amazi. Ibyo ni ibyo kurya bidakomoka ku matungo cyangwa mu nganda. Ibyo yabyumvikanyeho na Nebukadinezari, amwubashye kandi amukunze. Ahabwa igihe cy'igeragezwa, maze icyo gihe gishize bigaragara neza ko ibyo kurya bya Daniyeli ari byo byatangaga ubuzima bwiza, yaba kuri Daniyeli ndetse no kuri Nebukadinezari no ku bwami bwe bwose. Tubona ingero nyinshi mu isezerano rya kera, twagera mu isezerano rishya tukabona igikomezo cy'ibyo. Nk'uko mu Rwanda rw'Abakorinto 6 havuga ko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera, u Rwanda rw'Abakorinto 10:31 akavuga ngo namwe murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukora byose muhimbaza Imana. Noneho mu byahishuwe 14 hakaba ubutumwa bwiza bw'iteka ryose buduhamagarira kubaha Imana no kuyihimbaza. Rero twaba turya cyangwa tunywa, icyo twaba dukora cyose cyubahiro cya mbere tugiha Imana. Ibi ntibisobanuye ko nta cyubahiro tugomba guha ubutware bwo ku isi, kuko Imana yemeye ubwo butware kubaho. Bityo abategetsi bo mu isi tugomba kubaha kandi tukabafasha. Tugomba guha Kayizari ibye. Ibyo byose dutegekwa niko Yesu avuga, kandi tugomba guha Imana ibyayo, iby'Imana nk'uko byagaragajwe. Kandi nk'abadiventise, nk'abakristo, twizera ko Imana ari umuremyi, ko twaremwe mu ishusho yayo, kandi ko imibiri yacu ifite ishusho yayo nk'uko yaremwe, kandi ko mbere ya byose ari iye. Rafet, ubisobanuye neza neza cyane. Ndatekereza njye ubwanjye, mbega ubutumwa bwiza, mbega ubutumwa bwiza bw'ukuri Imana yatanze, itabuhaye abadiventisi umunsi wa karindwi gusa, ahubwo ibuhaye ikiremwamuntu cyose muri iki gihe cyacu. Irashaka ko tuba ingero zifatika itanga. Mbega amahirwe meza. Tukizirikana ibyo, hashize imyaka isaga 160 itorero ry'abadiventisi umunsi wa karindwi ritangiye kwigisha aya mahame yo kwitungira amagara mazima. None rero Dr. Wes Youngberg ahugukiye cyane ibintu byo kubaka imibereho ihesha kugira amagara mazima n'ijwi cyane no kumutumira. Igice cya 5 cyose cy'inyandiko kivuga kuri ayo mahame yo kubaha imibereho ubwayo irimo ubuvuzi. Amahame ubwayo yitwa abaganga muri kominote zacu. Tubwire kuri ayo mahame ndetse n'uburyo ari ingenzi, Dr. Youngberg. Imiti gakondo ni myiza cyane kandi ikwiye kwitabwaho na buri wese, kandi ikoreshejwe neza yaturinda ingaruka nyinshi cyane. Kwandura, umuntu agakomeza kugubwa nabi, akajya kwa muganga, agahabwa ibitaro ndetse akaba yanapfa. Rero intego nyamukuru kandi nayikoreye ku barwayi bose navuye, ariko umuntu umwe wenyine mubona avuye mu gihe kingana n'umwaka n'igice mvura COVID niwe wapfuye yizize. Ibyo kandi sinari mbyiteze, ariko biratangaje ko abantu bakurikiza amahame neza kandi tuyakurikiza yose, si rimwe cyangwa biri dukunda, ahubwo dukurikiza amahame yose bigabanya cyane ingaruka. Reka mbahe ingero zifatika. Mu kwezi kwa karindwi 2021 ikinyamakuru cy'Abongereza kivuga ku buvuzi cyakoze inyigo ku baganga bagize aho bahurira na COVID-19 mu kazi kabo, basanga niba hari ihuriro hagati y'ibyo baryaga, ibyo turya twe nk'abaganga, ndetse n'akaga ko kuba twakwandura no kugaragaza ibimenyetso bikaze cyane bishobora no gutera urupfu. Icyo babonye ni igisanzwe, biratangaje cyane kandi. Babonye ko abantu bahisemo kurya ibyo kurya bikomoka mu butaka gusa, kandi biratangaje ko itorero ry'abadiventisi umunsi wa karindwi rimaze imyaka isaga 100 ryigisha ibyo. Abantu rero babikoze bari bafite akaga gake ku kigero cya 73% ko kuba bashobora kwandura no kuzahazwa na COVID-19. Ku rundi ruhande cyangwa se bitandukanye n'ibyo, abantu bahisemo kurya ibyuzuyemo carbohydrates, amasukari ndetse na proteine z'ikirenga,
bakunda ibiribwa bishingiye ku nyama basanzwe ko bafite ibyago byikubye kane byo kugerwaho ubukana n'indwara igihe bayanduye. Bityo rero imirire igira ingaruka zikomeye cyane. Hari ubundi bunararibonye bwabaye mu iseminari imwe mu cya 1918, ni mu iseminari y'Abadiventiste, aho abo muri iyo seminari barimo abanyeshuri bayigamo baje kwandura ibicurane byiswe Spanish flu, ni ibicurane byo muri Espagne niba ariko twabyita mu Kinyarwanda, kandi ubwandu bwari bubi cyane kurenza ubwandu bwa COVID-19 buhari uyu munsi. Umuntu umwe muri bo yararembye cyane arapfa, kandi impamvu yari uko batahise bakurikiza amahame b'abaganga twavuze, aribo mahame cyangwa imiti gakondo karemano. Ihame rya mbere rigomba kwitabwaho umuntu agifatwa n'indwara biba bikomeye, reba niba afite umwuka mwiza ahumeka, agerwaho n'imirasire y'izuba, kandi urebe ko ibinyuranyo bikenewe byo gushyuha no gukonja biboneka, cyangwa gukoresha icyo twita hydrotherapy, gushyushya umubiri temperature tukayijyana hejuru, tugakoresha ubutita bw'amazi cyangwa amazi akonje, ugakonjesha wa mubiri ukabikora ukonjesha wongera ushyushya inshuro nyinshi umunsi wose. Abarwayi navuye mu gihe cy'umwaka n'igice bavuga ko nta kintu na kimwe cyabafashije cyane gukira COVID-19 ndetse no kwirinda nka hydrotherapy. Rero hari ibintu byinshi dushobora gukora tukagabanya ingaruka kandi ntiduhure n'ibibazo, kandi ubwo buryo mu by'ukuri bukora neza cyane bigakiza indwara kurenza amategeko ari hano hanze uyu munsi. Dr. Youngberg, sinshobora kugushimira bihagije kubw'ibyo tubwiye, kandi birumvikana neza. Twarayobeje, twakomeje kwizera ibitekerezo bimwe ariko uburyo bwonyine bwo gukira. Ariko Imana yari yaratanze amahame menshi guhera mu ngobyi ya Edeni, kandi ayo mahame ntakiza COVID-19 gusa, nk'uko umaze kubivuga ubwawe wigisha abantu ko bakwirinda nk'uko bakwita ku ntekerezo n'imibiri yabo, kandi bakarinda indwara zitari zimwe ndetse no guhuzagurika mu mahame yo mu mibereho. Rero turaza kongera kukumva Dr. Youngberg udusangiza andi makuru kuri ayo mahame. Kuri mwe mudukurikiye, nimusubire mu byigisho twamaze gukora aho twerekanye ibi bintu Dr. Youngberg arimo avuga, ndetse n'umumaro by'umwihariko wa hydrotherapy. Jyewe ubwanjye nanduye COVID kandi nshobora kwizera ibyo arimo avuga. Dr. Youngberg, nibyo byangiriye umumaro ku mwanya wa mbere. Ubwo rero sinabona ko ngushimira, cyane cyane hydrotherapy yaramfashije. Aya mahame y'ubuzima nk'uko Dr. Youngberg yavuzeho, avuze kuri Spanish flu yo mu cya 1918, icyorezo cy'icyo gihe, itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi ryakoresheje ayo mahame kandi ryakomeje kuyakoresha. Ubwo rero ni igice cy'ibyo twizera. Twizera none ko Imana yaduhaye aya mahame y'ubuzima kuko ishaka ko imibiri yacu ibe idahangarwa. Irashaka ko tuyikorera mu bushobozi bwacu bwose, tukagira ibyishimo, ubuzima bwiza. Kubw'ibyo rero, Dr. Hassel, kubw'uko itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi n'abizera baryo bizera badashidikanya ko imibiri yacu atari insengero z'umwuka wera gusa, ahubwo ari n'icyanya Imana yaturemeye ngo twishime, ikaduha ubuzima kandi itizigamye. None ni gute amategeko yo kwikingiza COVID-19 turebye ku bibazo by'umudendezo w'idini, kuko turimo turavuga ibyo twemejwe mu iyobokamana nk'Abadiventisti umunsi wa karindwi bizera ubutumwa bwo kwitungira amagara mazima. None watubwira ni gute twageze muri ibi bihe by'inkingo za COVID-19 z'agahato? Ntekereza ko ubu hariho ikibazo cy'umudendezo w'idini, ariko abantu bamwe bazabishidikanya, kandi mu nyandiko yacu dufite tweruye neza ko icyo ari ikibazo cy'umudendezo w'idini. Bityo kubw'iyi impamvu ndavuga ko ari ikibazo cy'umudendezo w'idini, kuko ubutumwa bwivugurura mu by'ubuzima ari ukuboko k'uburyo k'ubutumwa bwiza bwahawe itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi, kandi bwakomejwe mu mateka yacu maremare. Bityo ni igice cy'umurage wacu w'iyobokamana, kandi ni igice kimwe cy'ibyo twizera byo mu iyobokamana. Niba ari ukuboko k'uburyo k'ubutumwa bwa marayika wa gatatu,
ikibazo cy'umudendezo w'idini ku bantu miliyoni 20 cyangwa zirenga z'abadivenisi b'umunsi wa 7 abavandimwe dufite ku isi yose. Rero abizera bashyizweho agahato bagaterwa ubwoba ku burenganzira bwabo buzakurwaho, bagashyirwaho agahato ko bazabura ibyababeshagaho, bagashyirwaho agahato ko kutazabasha gukora ingendo, bakabuzwa uburenganzira bwo kwiga ngo ugomba kwikingiza kugira ngo ugume mu ishuri. Iyo bashyizweho agahato rero mu bintu nk'ibyo, iki kibazo gihinduka icy'umudendezo w'idini ku buzima ndetse n'uko dufata imibiri yacu, bishyirwa mu myizerere yacu y'iyobokamana ndetse n'abo turibo nk'abadiventi munsi wa 7. Bihinduka kandi nanone ikibazo cy'umudendezo w'idini kuko turabona abaganga ibihumbi by'abakozi bo muri za guverinoma n'abakora ku bibuga by'indege n'abakozi bo mu bindi bigo ubu barimo barahatirwa gufata urukingo binyuranyije rimwe na rimwe n'imitimanama yabo, kandi barimo baraapplyinga basaba uburenganzira bwo gutambukwaho bushingiye ku idini no kubyo bizera, kandi ubwo bafite ubwo bushobozi bwo kwapplyinga basaba gutambukwaho ntibakingirwe ku bw'impamvu z'ibyo bizera. Ubwo muri ubwo buryo byibura bigaragara neza ko bifatwa nk'ikibazo cy'umudendezo w'idini. Niko biba bimeze iyo wanditse usaba umudendezo w'idini, iyo wanditse usaba gutambukaho ku bw'idini ryawe. Ariko ukuri ni uko kumwe muri uko gutambukaho gushingiye ku idini kurimo guhakanwa n'abatanga akazi, kandi bakanahakanwa mu mashuri nk'uko twakomeje kubibona mu makuru mu byumweru bishize, biratanga impuruza ku bantu benshi ku isi yose. Umuntu umwe wasinye ku nyandiko yacu yavuze ko mu buzima bwe bwose bwa Gikristo mu myaka 50 yigeze abona umudendezo w'idini utabangamirwa nk'uko bimeze uyu munsi. None itorero hamagarirwa kurinda uyu muntu no kurinda abandi n'uburenganzira bwabo, bakihitiramo niba bafata urukingo cyangwa batarufata. Ni inshingano z'itorero rero gushyigikira abo bantu ngo bashyire mu bikorwa uburenganzira bwabo mu by'idini, bakora amahitamo niba batekereza ko inkingo zizabafasha kandi zikazagira ibyo zibafasha mu gihe kirekire kiri imbere, bafite uburenganzira mu by'idini bwo kwikingiza, kandi niba batekereza ko ntacyo zizabafasha, zikaba zizarimbura ubuzima bwabo, wenda bafitiye ubundi bushobozi, wenda bizera ko mu rukingo harimo ibisenya ubwirinzi karemano ku buryo batarushaka, ibyo baba batekereza byose ntibitureba kumenya ngo ni ibiki. Kuba bafite uburenganzira bwabo bwo gufata iyo myanzuro bwo ubwabo, aho rero niho umudendezo w'idini uziramo muri ubu buryo bw'umwihariko. Urakoze Dr. Hasso, ndagushimiye cyane rwose. Mfite ikibazo nshaka kubaza Dr. King kuri ibyo ngibyo. Usiko aya mahame twakomeje kuvugaho, amahame ya Bibiliya yerekeye ubuzima bwiza abantu bemeye by'umwihariko b'abadiventisi munsi wa 7, ariko hari n'abandi bantu b'abadiventisti bene data bafite indi myizerere nabo bakaba baremeye iyo myizerere. Ku bantu bafite iyo myizerere cyane ko turimo tuvuga ku nyandiko itangira ivuga ngo ku badiventisi munsi wa 7 ku itorero umuhamagaro wo kurengera umudendezo w'umutimanama, ubwo by'umwihariko ni umuhamagaro duha itorero ry'abadiventisti umunsi wa 7 ryose. Dr. King, kubwo uruhande itorero ry'abadiventisti munsi wa 7 rihagazemo by'umwihariko ku kwitungira amagara mazima, mbese wizera ikibazo cy'umudendezo w'idini mu mucyo w'inkingo, kwikingiza cyangwa kutikingiza, wabivugaho Dr. King? Urakoze cyane ku bw'icyo kibazo Dr. Lewis. Bigaragara kuri jye nk'aho itorero ry'abadiventisti umunsi wa 7 ariryo ryahagaze muri urwo ruhande kuri iki kibazo, kubera ko kuva kera mu mateka yacu twamye tuzi ko hari ihuriro hagati y'imibereho umuntu abayeho mu buzima bwe ndetse n'iby'umwuka bye. Nkunda umurongo wo muri Bibiliya Pastor Rafati yavuzeho kare wo mu Rwambere rw'Abakorinto n'igice cya 10:31, bati namwe murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu icyo ari cyo cyose mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Kandi nk'abadivantiste twakomeje guhagarara mu ruhande Bibiliya yemera, kuko tuzi ko hari isano hagati y'iby'umwuka byacu n'ubuzima. Imana ishaka ko duteza imbere uburyo bw'ubuvuzi
dufite ibigo by'ubuvuzi byinshi mu bice bitandukanye ku isi yose, amashuri makuru nayigisha ubuforomo no kuvura rubanda. Icyo ni ikintu itorero ryacu byamenyekanyeho, bityo rero navuga ko bitagomba gutungurana kuba abadivantiste batari bake bafata icyemezo bakavuga ko guhitamo kwikingiza cyangwa kutikingiza ari ikibazo gikomeye mu by'umwuka. Rimwe na rimwe ahantu itorero ry'abadivantiste byageraga bwa mbere mu gihugu runaka, igihe umurimo watangiraga n'ivuga butumwa rigatangira guhabwa umurongo, byatangiranaga no kwita ku buzima bwiza bw'abantu. Abadokteri n'abandi baganga batangaga izo serivisi bitaye ku buzima bw'abantu. Rero mu kwanzura iki gisubizo ko ibikorwa by'idini bihuye mu buryo bugaragara n'ibikorwa byo mu by'ubuzima mu itorero ry'abadivantisi, ni bumwe mu buryo tubaho mu byo twizera. Kandi muri iyi nyandiko twagaragaje twerekana ko dushaka gushyigikira abantu bita ku ngingo zo mu iyobokamana ku myanzuro yo kwikingiza cyangwa kutikingiza, kandi turahamagarira itorero kurengera abo bantu naryo. Urakoze cyane Dr. King, ndagushimiye. Mfite ikibazo nshaka kubaza Dr. Mr. Zirko kuri ibyo. Siriko, igice cya gatandatu kigaragaza inshingano y'itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi zo kurengera umudendezo w'idini n'uwa rubanda. Mbese wadusobanurira uburyo dukurikije uruhande itorero ry'Abadiventisi ryahagazemo ku buzima ndetse n'ikibazo cy'umudendezo w'idini aho bihuriye mu buryo bw'iby'amategeko, Mr. Zirko? Ni byiza cyane ko dukora ubuvugizi kuri iki kibazo. Umudendezo w'idini ni ihame. Niba ari umuntu umwe wenyine wubujijwe, nta muntu n'umwe ukiwufite, kuko buri wese agomba kuwugira. Kandi iyo urebye ku mateka y'itorero, umudendezo w'idini ni wo wabaye inkingi y'ibigize umudendezo wose wabonetse. Kandi iyo urebye aho baturutse, baturutse ahantu nka Movenikara, hari hari ugutotezwa mu by'idini barahava. Noneho mu gihe gishize, ibyo twese tuzi byamenyekanye cyane, Martin Luther yatumye ubugorozi bushinga imizi bugera no muri Amerika, bwakirwa na benshi. Iyo urebye buri wese muri abo bantu bose bavugiraga umudendezo w'idini kuri buri wese. Noneho muri ibyo byose havamo ihame ry'uko umuntu agomba kwiyizerera ubwe. Icyo ibyo byari bisobanuye ni uko buri wese aza ku isi yizanye. Ibyo byasobanuwe neza muri Amerika, haza igitekerezo cy'uko imyizerere y'idini yose umuntu agomba kugaragaza ashaka kurindwa ari imyizerere ye ku giti cye. None ubu iyi myizerere yagabweho igitero kandi birababaje. Ni ingenzi ku itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi ryinjira muri iyo ntambara yo kuvuga, kubera ko hari ikintu kimwe cyambabaje cyabaye muri Pennsylvania. Hari ikirego cyajyanywe mu rukiko, kandi namwe mushobora kugira ibyo mwibonera. Inkiko zirimo ziratandukira, kandi icyo barebagaho mbere cyari agapfukamunwa. None ubu bigaragara neza ko bareba ku myizerere y'iyobokamana, kandi dore uko bavuze batekereza. Baravuze ngo kwita cyane ku mubiri bigaragara nk'aho ari inyigisho iri ukwayo kurenza kuri myizerere y'idini, kandi mu by'ukuri ishingiye ku bintu bitazwi neza, bitizewe kandi na siyansi itemera. Icyo bavuga hano ni uko niba idini rigomba kugufasha, ntirikeneye kumva ibyo uvuga. Ariko nukurikira ibirimo bivugwa uyu mugoroba, Abadiventisti umunsi wa karindwi bamwe bizera guha agaciro imibiri ku mpamvu z'iyobokamana mu bihe byose twamaze. Ariko ubu twaracecetse kuri iyi ngingo, kandi ibi ni bibi cyane, ndetse ntekereza ko bigiye kurushaho kuba bibi cyane niba itorero ridahagurutse ngo rikore ubuvugizi rivugira umudendezo w'idini. Urakoze cyane Mr. Zirko. Yarimo yongera kuvuga ibintu twibutse abaje nonaha. Uziri ko ari umuvugizi wacu, ni Vice Perezida uhagarara mu by'amategeko twe nka Liberty and Health Alliance. Kandi icyo arimo avuga ni ibibazo twebwe dufite by'umwihariko hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni uko twe nk'itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi, kuko iyi nyandiko nitwe ireba bwa mbere,
nubwo rwose dashobora guheza bene data b'abakristo bandi bo mu yindi myizerere, ariko itorero ry'abadiventisi umunsi wa karindwi riri ku isi yose, dufite abizera ku isi yose, bityo iki ni ikibazo kiri ku isi yose. Iki cyorezo ntaho kitageze, abizera rero ku isi yose mu buryo butari bumwe bari mu bihe bibagoye cyane mu bihugu byose, yewe na hano turabona abizera n'abandi bantu bafite ibyo bemejwe mu myizerere bahisemo ku mpamvu zitari zimwe kutikingiza, barabuzwa kuvuga, kwiga, gukora, kugenda, ndetse yewe no kugura no kugurisha, birimo birabangamirwa bikagerwa. Niba umuntu ahisemo kutikingiza urukingo rwa COVID, iki ni ikibazo. Turashaka kuvugisha na bamwe mu bashyitsi bacu bo ku rwego mpuzamahanga, ariko ndishimye cyane bitavugwa kubwo kubwira ikintu umuntu benshi muri mwe muzi waje kwihuza natwe, Dr. Ben Carson. Dr. Carson, mbega umunezero kukugira hamwe natwe uyu munsi mu buzima bwanjye bwose nanjye gukurikirana. Uri umuntu uzwi cyane mu buvuzi no kubaga, ndetse nibuka umukobwa muto nabonye asoma igitabo cyitwa Gifted Hands, kandi uri umwe mu bantu batumye njya kwiga ubuganga ubwo nigaga amashuri yanjye. Ndibuka mu myaka myinshi ya kera wagiye ubwiriza mu materaniro makuru nabaga najemo, wakoze ibintu byinshi cyane rwose kurenza n'ibyo. None twishimiye cyane ko wifatanyije natwe uyu mugoroba, Dr. Carson. Turashaka kubaza ikibazo. Mu mucyo w'itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku burenganzira cyane cyane ku baturage bahisemo kubwa impamvu zitandukanye bagashyirwaho agahato, amategeko agendereye kubabuza kugira ibyo binjiza byo mu butunzi, kwiga, ndetse n'imibereho myiza isanzwe, none nyakubahwa utekereza iki kuri aya mategeko? Ni ikibazo cyiza cyane, kubera ko abantu benshi batekereza ko iki ari ikibazo cy'inkingo no kutikingiza, ariko ni ikibazo cyagutse cyane kurenza ibyo. Mwibuke yuko abantu benshi baje muri iki gihugu kera bageragezaga guhunga amategeko y'igihugu n'ay'ibikomangoma byageragezaga gutegeka ibintu runaka, icyo bagomba gukora n'icyo utagomba gukora, icyo bagomba kuvuga n'icyo utagomba kuvuga. Ubu rero turi mu bikorwa bitwerekeza ku gukingura urugi ngo ibyo byongere kubaho muri iki gihugu, kandi iyo umaze gukingura urwo rugi biba bikoranye cyane kuzongera kurukinga ukundi. Tumaze kuvuga icyo, tugomba kurebera iki kibazo none mu buryo bwa siyanse. Ntidushobora kwemera politiki n'ingengabitekerezo zayo ngo zitugenge. Gusa icyo ni cyo twakoze, kuko dufata abantu bafite ubwirinzi karemano bamaze kwandura COVID, bafite ubwirinzi bw'umubiri, tukababwira tuti ibyo ntibihagije byonyine, kubitaho n'urukingo urahinduka umusore, bityo ugomba kwikingiza. Nubwo tubizi neza ko ubwo wigeze kwandura COVID umubiri wawe watangiye gukora abasirikare mu buryo buhagije, zaba IgGN, IgA, rero ubona byinshi bigendereye kukurinda, bo bakavuga ko ugomba kwikingiza ngo utazanduza abandi, ariko ntibisobanutse na gatoya kuba wavuga ko abantu bafite ubwirinzi karemano bw'umubiri nabo bagomba kwikingiza kandi batanabishaka. Kandi wenda ibi si no kuvuga ko kwikingiza atari byiza, cyane cyane ku bashaje cyangwa ku bandi bafite ibibazo bitandukanye by'umubiri, ariko ikintu cyose gikorwa hashingiwe ku nyungu kizazana ndetse no ku ngaruka mbi gishobora gutera. Kandi ubwo niba bashaje bafite ibibazo by'ubuzima, ubwo bafite ibyago byinshi byo kuremba kurenza umuntu ukiri muto ufite ibyago bikeya byo kuremba, kandi ntituzi ingaruka z'igihe kirekire zishobora kuzaterwa n'inkingo. None se kubera iki abatoya nabo bashobora gushorwa kuri izo ngaruka? Iyo dukomeza gukoresha amahame yari asanzwe mu gukemura ibibazo by'uburwayi mu buvuzi muri rusange, iki kibazo nticyari no kuzigera kibaho. Impamvu turimo kugira ibibazo ni uko hari amahame mashya twadukanye, kandi uko niko bigenda iyo uvanze politiki n'ubuvuzi. Reka rero nsubire inyuma ngire icyo nshimangira. Dukurikije aya mategeko ntagomba kwemerwa mu gihugu gifite umudendezo,
aho abantu bemereye gukora amahitamo kandi uhaye abantu amakuru y'ukuri mu kimbo cyo kubashyiraho cyo kubashyiriraho agahato cyangwa kubabeshya nizeye ntashidikanya ko ubwabo bakora amahitamo meza cyane. Urakoze Dr. Carson kandi rwose sinagushimira bihagije kubw'umwanya wafashe kuri gahunda nyinshi cyane ubufite ukabana natwe kandi turakwishimiye kandi turakubaha cyane. None urakoze kurengera umudendezo w'umutima nama kuri bose urakoze. Tukira aho ndashaka kuzana indi ngingo. Dr. Carson uvuze kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no ku mudendezo w'umutima nama igihugu cyacu cyari cyubakiyeho itegeko nshinga n'uburenganzira bwa muntu. Ariko si mu gihugu cyacu honyine, nizera ko twahawe amahame kandi dushobora kuyashyigikira dukoresheje Bibiliya. Amahame yahawe inyoko muntu yose twari mu ishusho y'Imana ngo dushobore kwihitiramo ubwacu umuntu ahite mu bwe ikimujyamo. Kubw'ibyo ndashaka guha ikaze Pastor David Stochich. Pastor David aje kwifatanya natwe ari muri Newcastle ho muri Australia. Urakoze cyane kuba natwe Pastor Stochich. Mbese ubu ahiwanyu nisanga he mutware kuri mwere nimugoroba hakaba nyuma ya saa sita kubakoresha amasaha yo mu gace turimo ni saa saba zigiye kugera kandi ubu hano zirabura iminota icumi ni nyuma gato ya saa sita. Yego urakoze cyane, murakoze mwese kandi abatakurikiranye igice cya mbere cy'iki kiganiro. Pastor Stochich ni umupastor mukuru muri Newcastle ho muri Australia, yabaye perezida na vice perezida wa conference yaho. Pastor Stochich, dufite ikibazo. Twabonye amafoto menshi cyane aturuka mu bice bitandukanye byo ku isi y'amategeko y'inkingo ari mashyirwaho ku isi yose, kuko si ikintu kirimo kibera hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika honyine. Twabonye amafoto y'imyigaragambyo ibera muri Australia, tubwire uko byifashe n'uko utekereza by'umwihariko ku nkingo zigirwa itegeko nyakubahwa. Urakoze cyane none kugaya amahirwe mpawe yo kuvuga ibyo. Ariko mbere y'ibyo ndashaka kubanza kuvuga ko jyewe wenda kimwe n'abandi benshi naje mu itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi mfite hafi imyaka 20 y'ubukuru. Ni mu myaka mike itambutse kandi ikintu kimwe cyandeheje kikankururira mu itorero ry'Abadiventisi ni uko muri DNA z'itorero ry'Abadiventisi cyangwa se mu byangombwa byaryo bya mbere harimo kwita ku mpagarike y'umuntu wese uko yakabaye, holistic approach to life, ibigaragaraho umubiri, imibanire, imitekerereze n'iby'umwuka. Rero mu by'ukuri sinshobora gutandukanya ikintu na kimwe muri ibi byose. Jewe nije nivuga ubwanjye, simvugira undi uwo ari we wese, simvugira uwampaye akazi, ndavuga nk'umuntu w'umukristo ufite impano ya gishumba. Bityo rero sinshobora gutandukanya umurimo w'ubuvuzi n'uwivuga butumwa cyangwa imyigishirize ya Bibiliya. Kandi ndemeranya na Dr. Hasso na Dr. King, kandi ndishimye cyane ko na Dr. Carson yagize icyo avuga. Kandi Dr. Hasso na Dr. King babaye muri Newcastle mu myaka mike ishize kandi twarishimanye, byari byiza cyane. Rero reka mvuge gato ku birimo bibera muri Australia. Tuzwi nk'ubutaka buri hepfo y'ubundi, ubutaka bw'ubumwe n'umudendezo, nk'uko indirimbo yubahiriza igihugu cyacu ivuga. Kandi ubu abantu benshi ntibarimo biyumvamo uwo mudendezo ndetse ntibaniyumvamo kubumwe. Nta bumwe muri ibi bibazo buhari mu by'ukuri muri sosiyete, nta bumwe ndetse yewe no mu itorero nta bumwe bukirimo. Nabyo reka mbivuge gutyo. Rero aya mategeko yo mu by'ubuzima yateje akaga gakomeye. Byatangiriye ku bantu bakora mu buvuzi, biza mu bwubatsi, noneho ubu amakuru aherutse kuvugwa vuba cyane mu minsi ibiri cyangwa itatu ishize ni uko muri Leta ya Victoria hano muri Australia habaye amategeko y'ubuzima, aho abakozi bose mbere yo kwemererwa gukora bategetswe kwikingiza. Kandi abo bakozi harimo ababwiriza n'abapasitoro. Ubu ababwiriza nabo barimo baragerwaho n'aya mahitamo aka kanya.
n'abarimu bacu n'abakora mu by'ubuvuzi urumva ko batatanzwe ntabwo basigaye. Icyo ntekereza kuri ibyo nk'uko navuze nita kukuvura umubiri, ariko uvuye umpagarike yose y'umubiri, holistic approach, nizera ko tudashobora gutandukanya ibyo tubona inyuma n'ibitekerezo n'iby'umwuka n'amarangamutima. Nizera ko igikozwe kuri kimwe muri ibyo kigira ingaruka ku bindi byose. Nizera ko inyandiko yasohowe na Liberty and Health Alliance, uriya muhamagaro uri mu nyandiko ureba abizera n'abayobozi ngo barebe ubuzima, imibiri yacu mu buryo bwagutse, ko twubaha imitimanama y'abandi bantu batekereza ugutandukanye. Ndashaka kuvuga ko twe nk'abadiventiste b'abakristo, atari n'abadiventiste gusa, ahubwo n'abakristo bose babona ibi. Mu myaka yashize Martin Luther yahagaze imbere y'inama y'igihugu maze avuga amagambo akomeye cyane yerekeye kunyuranya n'umutimanama w'umuntu. Ati si byiza kandi birimo akaga. Martin Luther stood before a council, state council, and he made a statement for that to go against one's conscience is neither right. Bityo rero nk'umukristo umutimanama wanjye uhabwa amakuru binyuze mu byo nibonera, binyuze mu byo nizera byo mwiyobokamana. Ubwo rero mbona bigoye cyane kuba natandukanya umutimanama wanjye n'ibyo nizera by'iyobokamana. Nizera ko bigendana rwose nka pastoro nk'umuntu. Nizera ko muri iki gihe tugomba guhamagarirwa kunga ubumwe, tugahamagarira abantu kwitegereza ibikomeye ukuri ko mu by'umwuka. Barashinja abantu ko ari abaswa batazi neza inyigisho z'iyobokamana cyangwa abikubira ntibite ku bandi kuko birebaho mbere yo kumva iby'abandi bakeneye, kandi ko ari abaturage b'ibigande n'ibyigenge, kubera ko iyo barwaye hari undi wishyurira imiti bakeneye. Ntekereza ko dukeneye gushyira ibyo ku ruhande maze tukabona ukuri gukomeye hano. Umutimanama ari w'abantu benshi kera ndetse no muri iki gihe biteguye gutamba byose bawurengera, bakareka ibyo batunze ndetse yewe n'ubuzima bwabo. Rero ntekereza ko nageze aho ngaho. Urakoze cyane Pastor David, twongeye kugushimira ko wifatanyije natwe uri muri Australia, kandi ukatwibutsa ko turi umubiri umwe w'abizera ku isi yose, kandi ko iyo umwe arimo ababazwa ingingo zose ziba zibabazwa, kandi ko iyo umwe yishimye twishimira hamwe. Urakoze cyane none Pastor David kubwo kubana natwe uri muri Australia. Ndashaka none guha ikaze Mr. J. Cameron. Mr. Cameron twamuvuzeho dutangira ko ari umunyamategeko uhugukiye itegeko nshinga muri Canada. Yakoze byinshi cyane mu nzego zitari zimwe zo muri guverinoma ya Canada, ndetse harimo no mu rukiko rukuru rwa Canada. None rero Mr. Cameron turashaka kubaza ikibazo, utubwire kuri Canada. Twabonye amafoto y'ibirimo bibera muri Canada, none bimeze bite ku mudendezo w'idini mu Banyakanada, cyane cyane Abanyakanada b'Abadiventisti umunsi wa karindwi? Turashaka kubaza ibibazo byihariye. Ni gute twahuza ibi? Mbese twizera ubutegetsi? Mbese tubwizere baba bategetsi bo muri guverinoma cyangwa abandi bategetsi bo mu nzego z'ibanze? Mbese tubikora dute? None se tubikore dute? Ni gute twabishyigikira? Byagenda bite se badutegetse ibitandukanye n'ibyo twemezwa? Mr. Cameron. Dr. Lewis, mbere na mbere urakoze kandi nishimiye kuba hano. Ntekereza ko ikintu cy'ingenzi abantu bakeneye kumenya ni uko ibintu byahindutse muri Canada, si uko byahoze byabaye umwijima gusa. Ntibitangiye kuko ntibitangaje kuko turimo turasubizwa ku muzi w'isi yo mu burengerazuba. Hari ibintu bike bitureba. Bwa mbere habuze demokarasi mu bikorwa guverinoma zirimo zikora. Hariho itsinda rito rifite ubutware demokarasi ikaburizwamo, kuko abategetsi batowe bashyira amategeko ku baminisitiri b'ubuzima no ku baganga, kandi abagize iryo tsinda bagafatira ibyemezo miliyoni z'abantu.
bo muri iryo tsinda kandi ntibafite amakuru ahagije ku baturage, ntacyo bazi ku bukungu, ku bacuruzi, ku buhinzi, cyangwa ku bukerarugendo, cyangwa ku madini, cyangwa ku itegeko nshinga. Rero muri Canada, ubuvuzi bugenewe buri wese bwabaye uburyo bwo kuvanaho umudendezo wa rubanda. Aba bantu bashyizeho amategeko mashyashya. Abantu ntibakizera uburenganzira bwabo, ahubwo bizera uburenganzira bagenewe na Leta nyuma y'uko inama ziterana, kandi Leta ishobora no kubavanaho ubwo burenganzira uko ishatse. Ubu bagabye ibitero ku matorero, babuzanije kwiga Bibiliya, gucuruza, abantu babuze ibyababeshagaho, kandi ni benshi, ibihumbi mirongo. Iyo hagize uwigaragambya ahura n'akaga, bityo rero hariho n'ingamba z'igikomezo zo kugeza ibyo kure cyane bikarengaho. Itegeko ryamaze gucibwa muri guverinoma ya Ontario ritegeka abaturage baba bemera cyangwa batemera kuvanirwaho umudendezo wabo nka Rwanda uko bakabaye, baba batemera cyangwa batabyemera, bavanywe mu ngo zabo ku gahato kuko banze kwikingiza, bajyanwa mu nkambi, mu mahema. Iyo ibintu nk'ibyo bikozwe kandi ubugeze ahantu hateje akaga kenshi. Muzi ibindi byo kuvana amakuru runaka kuri interinete bagacishikisha bamwe, guverinoma zirabikora zirinda amategeko zishyiriyeho. Rero gucishikisha no gufatira ibihano abaganga ndetse n'abandi batekereza ku nkingo nshyashya za COVID birakataje. Hari abadogiteri benshi bavuze bati bite by'izi nkingo, abo tuziteye bagaragaza ibimenyetso ku mitekerereze no ku mutima, kandi abo bacikeshejwe mu itangazamakuru barahanwa, bavanwa mu kazi aho bakoraga mu mavuriro. Ubuzima bwarakomeye cyane, kandi uko ni ugushyiraho ubuorthodoxe aho utemerwe kuvuga uhinyuza ibyemejwe, wabikora ugahanwa. Kandi by'umwihariko kubanza gufata izi nkingo nshya za COVID, bavanirwaho uburenganzira bikomeye. Ntiwajya mu rusengero, ntiwajya kwiga Bibiliya, ntiwahaha ibyo kurya, ntiwasura umuryango udakingiwe. Hari ukubangamira ubuzima bwose, kandi ubu barategura kuburizamo ingendo zose mu gihugu n'ingendo zo hanze y'igihugu. Uyu munsi byatangajwe na guverinoma, twabyumvise. Rero urabona amakuru amwe atavugwaho, kandi byose bishingiye ku gitekerezo kimwe cyonyine cyemerwa, hanyuma urundi ruhande rukirengagizwa, rugacishikeshwa, kandi rufite ibihano bifatika nk'ubwirinzi karemano no kuba hari ibibazo bikomeye byerekeye kwizera, ubushobozi n'ubuziranenge bw'izi nkingo nshyashya. Dr. Lewis, you have another question. Dr. Lewis, you have another question. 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 Nanone itangira igira iti ku itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi, umuhamagaro wo kurengera umudendezo w'umutimanama, umudendezo w'umutimanama kuri bose. None rero Mr. Cameron wasobanuye neza ikibazo kiyibasiye umudendezo w'umutimanama, kandi ndakomeza kubasengera mwese. Nk'ikibazo ku by'ibihe bikomeye murimo nk'Abanyakanada, mbese mwitwara mute kuri ayo mategeko? Iyo anyuranyije n'ibyo mwizera mukora iki? Mr. Cameron niwe mbaza. Bamwe mu bavuze mbere yanjye bavuze ku guha Kayizari ibya Kayizari no guha Imana ibyayo. Ntiwafata iby'Imana ngo ubihe Kayizari, aho hazamo gutandukanya. Kandi nta gushidikanya ku butegetsi buba bukomeye, hari inshingano ziremereye ababaye abategetsi nibo bazi uko ziba ziremereye.
ariko hari umurongo abategetsi batemereye kurenga kandi Yesu ubwe yaravuze avuga kuri uwo murongo ati muzi kandi mwumvise ko abanyamahanga batwaza igitugu abo bategeka ariko mwebwe ntimukagire mutyo rero avuga ku bategetsi kandi gutwaza igitugu umutimanama kubangamira uburenganzira bwa rubanda cyane cyane ku byerekeye uko umuntu afata umubiri we ntibikwiye mu Bukristo. Bityo rero ntewe ubwoba bikomeye n'amagambo abategetsi barimo bavuga ndetse yewe no mu buryo no mu buyobozi bw'itorero harimo n'itorero ryacu kuko baravuga bati ubu ni ubutegetsi ugomba kumvira ibyo utegekwa kuko baragukuriye. None ugomba gukora ibyo wigishwa kandi bamwe mu baganga bacu nabo bavuga amagambo nk'ayo. Iyo utangiye kugira icyo uvuga ngo ugaragaze uko utekereza arakubwira ati mbese uzi uwo ndi we, mbese uzi amashuri nizemo, mbese uzi ibintu nagezeho, mbese uzi ibyo nakoze kandi naragenzuye mbona zujuje ubuziranenge, jyewe ubwanjye narayikingije. Avuga ku nkingo za COVID-19 ati rero wowe kora icyo nkubwira kandi dore hano mfite ubutware. Rero Dr. Lewis, ukoresha ubutware mu buryo nk'ubwo ntibikwiriye. Mu nyurabwenge ntibikwiriye abantu bakoresha ubutware ngo bagurisemo impaka zose kubera ko gusa umuntu yize cyane kuko ari impuguke mu ishami runaka ryo muri siyanse ntibisobanuye ko bari mu kuri. Kandi iyo bigeze ku mudendezo w'umutimanama ibitekerezo nk'ibyo biba ari kirimbuzi kandi hari aho byifashishijwe twibuka kuko ubona ko inzoka yagiye mu giti maze ivuga amagambo nk'ariya ya BFT ndi muri iki giti ndimo ndarya amatunda, mbese wigeze ubona inzoka ivuga mbere hose? Iby'Imana yavuze ntabwo ari ukuri, ibyo utekereza ntabwo ari byo. Uratekereza ko ufite ubutware mu mahitamo ugiye gukora ariko si byo, ahubwo nijye ugomba kukubwira icy'ukuri. Ukeneye kunyumvira kuko nijye njyenyine mutegetsi hano, nijye wateye iki giti, nijye wagishyizeho imbuto. Ugomba kunyumvira ibyo nkubwira. Ayo magambo nyitaho cyane. Nk'abakristo dufite amahame, tuzi ko Yesu yatubwiye ati nimuze tujye inama maze umuntu wese ahitemo kubyemera cyangwa kubyanga. Rero biba ari ukurenga umurongo iyo umuntu agerageza gutegeka umutimanama w'undi. Urakoze cyane Mr. Cameron, wakoze kubana natwe. Turashaka kujya kuri Dr. Hasso, dukurikije ibyo Mr. Cameron atubwiye. Mbese hari ibihamya Bibiliya itanga cyangwa aho byabaye muri Bibiliya aho kwanga amategeko wenda n'amategeko atanzwe n'ikigo cy'idini, ayo mategeko yatanzwe maze agasuzugurwa muri Bibiliya? Yego, byarabaye kandi byamaze no kuvugwaho, byamaze kuvugwaho n'ubu. Twibuka batatu mu kibaya cya Dura aho bahuye n'amahitamo yo gupfukama bakaramya igishushanyo Nebukadinezari yari yakoze mu izahabu gusa cyangwa bakajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Rero rwose si bo baraho bonyine kuko hari hateraniye abategetsi bo mu bwami bwose bwa Babuloni bwategekaga isi yose, basabwe no guha icyubahiro umwami kandi ngo bashyigikire icyizere cye. Kandi icyo cyizere cyari gihanganye n'inzozi yari yararose mu gihe cyatambutse, aho we yari umutwe w'izahabu gusa muri icyo gishushanyo yarose. None harimo igishushanyo kigizwe n'izahabu gusa, bivuze ko ubwami bwe buzahoraho iteka ryose. Noneho abasore batatu b'Abaheburayo bari barigishirijwe muri makaminuza ya Babuloni, bari bagirigishijwe gukorera umwami kandi bari barabaye aba mbere cyane nk'uko biri muri Daniyeli 2 hamwe na Daniyeli. Byanyuze mu kutiyandurisha ibyo kurya inyama cyangwa inzoga z'umwami. Noneho bongera kugerwaho n'indi myanzuro, maze bafata umwanzuro wo guhagarara banzuye guhagarara muri icyo kivunge uko bari abanyakuri bashikamye ku cyo bizeraga ko ari ukuri, bashikama ku byo bizeraga kandi bari bazi ko byahishuwe n'ijambo ry'Imana yasobanuye inzozi Nebukadinezari yari yararose mbere. Rero navuga ko uyu munsi dukeneye gushikama ku ijambo ry'Imana, dukeneye gushikama ku mitimanama yacu ndetse no kucyo tubwira ko ari ukuri. Dukeneye gukora ibyo dusenga kandi tujujwe Mwuka Wera, tudashwana kandi tudaciranaho iteka, ahubwo twahamagawe nk'abantu ngo dukore dutyo.
ndibuka nyogokuru Mr. Cameron amaze kuvuga kubirimo bibera muri Canada ubu maze nibuka hashize ku muryango wanje wabaye mu butegetsi bwa guverinoma ikandamiza cyane y'Ubudage mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose rero basa gukuru bagezweho no gukora amahitamo nkayo sogokuru amaze kwinjizwa mu gisirikare cy'Ubudage yagezweho no kubwira icyo akora yagezweho no kubwirwa icyo agomba gukora kandi yari umubwiriza mu itorero ry'abadiventisti umunsi wa karindwi muri icyo gihe noneho afata umwanzuro ko azajya agendana imbunda y'igiti mu cyimbo cy'imbunda nyayo kugira ngo atazagira umuntu yica yafashe umwanzuro ko azagendera mu mategeko yo mu Barewi yo kutarya ingurube mu gisirikare mu gihe cy'imyaka itandatu yose kandi Imana yamushyiriye mu kigo umutetsi wari umuvegetariye waryaga ibikomoka mu butaka gusa maze aramufasha muri icyo gihe cyose cy'imyaka itandatu kugira ngo sogokuru akomeze kuba indahemuka ku mahame y'ubuzima yari yariyemereje kugenderamo ndibuka nyogokuru nabambwira uko yanze kumugaragara mu mihanda yo mu Budage gusuhuzanya insuhuzanyo yatangaga ikaze ryo gusamba bangwa ubu iyo ndamukanyo nta hantu yemewe n'amategeko kuyisuhuzanya ku isi yose ariko muri icyo gihe buri muturage w'Umudage yari ategetse kuyisuhuza nko kwerekana gukunda guverinoma ndetse no gukunda abategetsi ba guverinoma b'icyo gihe rero yafashe umwanzuro wo guhitiri yanyuzaga abantu mu mihanda wo kugira ubudasa byagaragaye no kugira ubutwari mu gihe gikomeye ariko basogokuru abo babaye abagabo n'abagore b'abanyamahame kandi Imana nayo yabahaye icyubahiro ubudahemuka bwabo none natwe dukeneye guhagarara ku byo twemera uyu munsi kugira ngo duhinduke abahamya mu badukikije b'ibyo abakristo bazakora nituramuka dushikamye ku by'Imana yaduhishuriye mu ijambo ryayo mu gihe tubayemo ndashaka kandi gushimira Mr. Cameron n'abandi kubwo gukora ibyo byose aho ibihugu byageze kure kurenza Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi na pastor wacu wo muri Australia aho ibintu bitarimo bigenda neza dukeneye kwita kuri ibyo byose kandi nk'itorero tugahaguruka tukavuga ko tugiye gufashanya muri iki gihe ko tutagiye kwemera kujyana n'ibintu binyuranye n'umutima nama wacu tugomba kuba indahemuka ku bwami buruta ubundi bwose kandi ubwo ni ubwami bw'Imana kandi ubwo niwe twizeye tumaramaje. Dr. Hassel, jyewe ubwanjye nasomye igitabo wanditse inshuro nyinshi cyane ndongera ngisubiramo ngisomera abana banjye. Kuri mwe mutasomye icyo gitabo kirimo inkuru za basekuru ba Dr. Hassel kandi ni cyiza cyane. Rero yego Imana irimo iraduhamagara ngo duhaguruke. Nizera ko tugomba guhaguruka kubwo inkuru twumvise ibihugu bibiri Australia na Canada dukeneye guhaguruka kubwo izo nkuru twumvise muri ibyo bihugu. Kubwo ibyo rero ndashaka gutumira Mr. Zirko. Mr. Zirko, dufite ikibazo dushaka kukubaza mu gice cya 9 inyandiko ivuga ko kutemera amategeko ya guverinoma ari ikintu kiri mu burenganzira bw'itorero ry'abadiventisti umunsi wa karindwi niba ayo mategeko atemeranya n'ibyo twizera mbese watubwira byinshi kuri ibyo by'umwihariko mu mucyo w'inkuru eshatu tumaze kumva. Iyo urebye mu gice cya 9 cy'iyo nyandiko ubona ko tuba tujya uruhande rw'ingengamikorere z'itorero zisanzwe ziriho kandi mu itorero dukorera ku mahame ngengamikorere ayo mahame atangirana n'imigenzo ya kidiventiste ntekereza ko A.T. Jones mu cyamagana 1888 muzi ko yavugaga arengera isabato imbere ya kongere ariko ihame rimwe ry'icyo abaprotestanti bamwe bakora igihe cyose. Martin Luther we yagize ati ntacyo bimaze kandi birimo akanga gukora unyuranyije n'umutima nama wawe kandi urebye ku itorero ryacu riha agaciro umudendezo w'idini dufite icyiciro cyangwa se department y'umudendezo w'idini mu itorero kandi icyo cyiciro gishinzwe gukora ubuvugizi kirengera umudendezo w'umutima nama. Muri ayo mahame kandi harimo n'akaga twirinda kashobora kuzanwa n'ubumwe bw'itorero na Leta aribyo rwose A.T. Jones yavugagaho mu cyamagana 1888 gusa birababaje kuko ibyo turimo tubona uyu munsi
nuko itorero ryahindutse umugore wa leta mu buryo bubiri ubwa mbere itorero ryasabwe guceceka ku by'umudendezo w'idini no ku bibazo by'umutima nama kandi ni ibintu kirimbuzi icyo tubona ubu nuko ahantu henshi itorero ririmo ryamamaza kandi rikarengera uruhande guverinoma ihagazemo ku nkingo kandi byo si byo itorero rigomba kugira ibitekerezo byaryo kandi tugomba kugira ibyo dufasha abategetsi badutegeka ariko iyo hajemo kubangamira umudendezo w'umutima nama itorero riba rigomba gukanguka rigakora. Urakoze cyane Mr. Zirko. Tukiri aho Pastor Rafati, mbese amategeko ariho ubu ashyigikiye ibitekerezo bifitwe n'abadiventiste kandi se turavuga ko amategeko azakomeza gushyirwaho nta hantu ahuriye n'ikibazo cyo kuramya. Ni ikibazo cyiza Dr. Lewis, ntitwizera ko kwikingiza ari ukwakira ikimenyetso cy'inyamaswa. Ibyo bigomba gusobanuka, gusa tuzi ko icyo ari ikintu kiri imbere hano kandi icyo kintu kiri kumwe no kubuzwa gutunga ubutunzi, kwirukanwa mu kazi, mu mashuri, kutagenda, ntushobore kugura cyangwa kugurisha. Rero turabona ibisa bityo aka kanya bijyana n'aya mategeko ariho. Ikintu tuzi mu buhanuzi bwa Bibiliya ni uko muri Daniyeli ikintu gice cya mbere yageragejwe ikigeragezo cy'ubuzima mbere y'uko ageragezwa mu buryo bwo kuramya. Muri Mateyo 24 Yesu avuga ikigeragezo kizatugeraho mbere y'ikizira cy'umurimbuzi mbere y'uko gihagarara hera cyangwa akaza kuguhatirwa ikimenyetso cy'inyamaswa. Muri Mateyo 24 umurongo wa 7 mu ngeri ya New King James Version hari ijambo Yesu akoresha pestilence risobanuye indwara kirimbuzi, maze avuga ibishyitsi n'inzara n'intambara n'impuha z'intambara ko ibyo byose bizatera amahanga yose kwanga itsinda runaka ry'abantu bizera ko hagomba kubaho umudendezo bafite izina ry'Imana rigaragarira mu rukundo kandi urukundo rutanga umudendezo. Noneho hakazaza igitutu. Nizera ko ibyo byose turimo tubibona bibaho aka kanya. Simvuze ibyo mu byahishuwe 13 nivugiye Mateyo 24 umurongo wa 6:8-9. None ubu turimo turajya mu cyerekezo cy'ikizira cy'umurimbuzi, turi mu cyerekezo cyo kuzuza ibyanditswe mu byahishuwe 13. Dukeneye gukanguka tukamenya kandi twitegura. Urakoze cyane Dr. Rafati, ndafashijwe cyane Pastor Kari. Pastor Kari, turashaka kukugarukaho ibyo Pastor Rafati amaze kuvuga kurwanya aya mategeko, kuko hamaze igihe hariho ibiganiro bivuga ko ni ibitorero kandi ni itorero ry'abadiventisi umunsi wa 7 ari byo inyandiko ibwira. Niba rero ngo twanze aya mategeko y'inkingo kubw'ibyo twizera cyangwa amategeko y'ahazaza nk'uko Pastor Rafati amaze kubivuga ko ngari amategeko arimo kuramya nk'uko tubisoma mu byahishuwe 14 baravuga ko nituyanga bizatugora, none se bizatugendekera gute? Mbese wagira icyo utubwira Pastor Karin? Oya, si uko rwose bizagenda, siko ntekereza, kuko iyo tugiye mu gitabo cya Daniyeli tubona ibyo bisobanurwa neza. Gusa hari ibintu abantu bibwira mu itorero maze tukaganira nk'uko n'abandi bose mu isi baganira, tugakoresha n'intwaro za gipolitike, ntitugira agaciro n'icyubahiro tugomba kugira. Iyo turebye inkuru ya Daniyeli tubona ikigeragezo cya mbere mu gice cya mbere, ikibazo tugomba kwibaza. Mbese mu gice cya kabiri tubona Daniyeli ahita atakarizwa icyizere. Navuga ko ikigeragezo cyo mu gice cya mbere yari amahirwe yo kugaragaza uwo yari we imbere y'Imana nzima no kwerekana umufiteho ubutware kurenza abandi bose. Umwami yahise abimenya byihuse, byakurikiwe no kujya mu rwobo rw'intare. Kandi nizera ko impamvu ari uko ubutegetsi bushya bwari bwasimbuye Babuloni nibwo Bamedi n'Abaperesi butari buzi neza Daniyeli n'imbaraga yari afite biri mu gice cya gatandatu. Rero Daniyeli Bibiliya imusobanura nk'umuntu ufite umwuka wera. Ntekereza ko ikibazo itorero rifite muri iyi minsi ari ugutsindwa kubona ko aya ari amahirwe tugize yo kwerekana icyo ibiganiro byiza kandi by'ubwubahane bisobanuye.
Bibiliya ivuga ko umwanzi azarushaho kuzana akaga kandi ko icyuma gityaza ikindi. Navuga ko kwimakaza ibiganiro bizima kandi byiza muri ubu bushyamirane buriho muri za guverinoma n'ibikorwa mu mwuka nk'uwarangaga Saduraka na Meshaki na Abedinego batongeye no kugeragezwa mu byanditswe byera nk'uko tubibona. Kuko ikigeragezo kimwe cyonyine kibanza cyabazaniye icyubahiro n'ubutware, babona uburyo nubwo tuzabona bwo kuvuga ubutumwa bw'abamarayika batatu. Rero nitwitwara neza mu kigeragezo kibanza bizana umugisha bigakingura n'imiryango yo gusohoza inshingano irushijeho kuremera. Ndabikunze cyane Pastor Kerry, urakoze cyane, biteye umwete, biteye n'ubutwari, urakoze cyane Pastor Kerry. Tutararengaho Mr. Note, dukurikije amakuru yose tumaze guhabwa, mbese itorero ryacu kugeza ubu ni iki rigomba gukora? Inyandiko igaragaza ubuyobozi n'ibigo by'itorero, none dusobanurire ibyo neza nyakubahwa. Hari ibigomba gukorwa byagaragajwe gusa, nge ndashaka kuvuga gusa ku kagingo ka 11 kavuga ibyo kwamaganira kure ingengamikorere n'ibikorwa birenganya abakozi kubw'inkingo n'amahitamo bazigiraho. Kandi rwose ibyo binagera ku birimo bibera mu bigo by'amashuri yacu, ibibera mu burezi. Fata igihe usome ibirambuye muri iyo nyandiko, kandi niba uri musobanukirwa neza iki kiganiro ni ukubera ko wamaze gusoma iyo nyandiko ubwayo, kuko niyo irimo amakuru menshi. Reka tuvuge ku bintu bifatika kuri iki kibazo cyihariye cy'akarengane gakomeye kari mu bakozi no mu banyeshuri kubw'amahitamo bakoze. Ngiye kuvuga abo byabayeho ariko birimo birakorwa mu mashuri yacu ubwayo. Umwarimu muri rimwe mu mashuri yacu yamaze imyaka myinshi cyane aganiriza abana ku kudasumbanya abantu no kubaha agaciro, kandi niko bigenda iyo ushaka ko bagira ikinyabupfura. Noneho uwo mwarimu ubwe yari yarahisemo kwikingiza, ariko akomeza kubaha no kumva amahitamo y'abatarikingije bo mu banyeshuri be yigishaga. Yaje guhura n'ikibazo kuko ingengamikorere zo mu kigo yigishagamo zatumye abanyeshuri bamwe badakomezanya nacyo. Rero yahuye n'ikibazo, yahuye n'ikigeragezo uburyo bwose yavuganira abo banyeshuri, mbese ntazaba abagumura abo banze kwikingiza. Rero yagiye ku ruhande rw'abemera kwikingiza. Noneho hakaza ikindi kibazo ko mu gutandukanya abantu gutyo b'abanyeshuri bigaragara nko kubacengezamo andi mahame bitewe n'ibyababayeho. Mubitekerezeho, abasanzwe bazi ibyo kubangamira uburenganzira bwa rubanda aricyo kibazo cyabayeho cyane kera mu gihe cyashize. Hari ikintu cyavugaga ngo turatandukanye ariko turareshya. Noneho igitekerezo gishobora kugaruka. Ibara ry'uruhu nta urihitamo, ariko ushobora guhitamo kwikingiza cyangwa kutikingiza. Kandi uko ni nako bimeze ku kibazo cy'isabato. Mu mateka yacu hose hari itsinda ry'abizera bakomeje kurengera amahitamo y'abizera beza isabato, kandi rikabarengera ngo batarenganywa mu kazi. Rero ku kibazo cy'intambara ziriho zerekeye inkingo, kuri njye mbona ko dukeneye kwitandukanya n'ingengamikorere zose zizana akarengane mu bakozi no mu bigo byacu no mu buyobozi bwacu no mu banyeshuri bacu, abantu bose bagafatwa kimwe. Urakoze cyane Mr. Note. Yego rwose dukeneye gufata abantu bose kimwe, kandi none mu mucyo w'umudendezo w'umutimanama n'amahitamo ya bose. Uyu mugoroba twamaze kumva benshi, none ndashaka gusubira kuri Dr. King. Dr. King, iyi nyandiko ihamagarira itorero gukora, bigasaba abapastoro n'abayobozi kwandika bakoherereza abantu bashaka gutambukaho kubw'imyizerere yabo, bagahabwa amabaruwa cyane cyane ku barwanya inkingo za COVID-19 ngo bakomeze akazi kabo. Mbese waduha incamake y'uyu muhamagaro, ugatanga n'ibitekerezo byawe uko utekereza ibi byagerwaho mu mucyo w'amakuru yose twamaze kuganiraho, ndetse no ku ruhande twavuzeho itorero ry'abadiventisti umunsi wa karindwi
byamaze guhagararamo mbere. Urakoze Dr. Lewis kubw'amahirwe yo gusubiza icyo kibazo. Habaye ibibazo byateye iyi nyandiko kubaho. Mu gihe cyashize ndibuka ikintu cyabaye gitangaje haba pastor baciwe intege, abari mu buyobozi babuzwa gufasha abantu bityo bareka ibyo bemezwaga by'ukuri byerekeranye n'urukingo. Kandi gitangaje cyane ubwo butumwa bwaturukaga ku bantu bakabaye bafasha abantu ubwo mu kurinda no kwamamaza ihame ry'umudendezo w'idini. Nibaza niba twaramaze kwibagirwa, gusa nishimiye ko yabo Pastor Kelly ndetse na Pastor Stochich bakomeje gukomoza kuri Martin Luther. Luther ubwo yavugaga ati ntacyo bimaze kandi birimo akaga ku Mukristo gukora anyuranyije n'umutima nama we. Rero hari benshi badasobanukiwe neza n'igisobanuro cyo kwandika ibaruwa ya gishumba irengera umuntu. Mu by'ukuri sinavuga nandika mu ibaruwa ngo idini ryanjye ryafashe imyanzuro yo kurwanya inkingo za COVID-19, ariko nakwandika ko nakiriye umuntu mu minsi mike ishize nkavuga nti arimo aragerwaho n'ibibazo bitandukanye mu kazi yakoraga cyangwa akora. Navuga nti uwo muntu kandi ndamuzi neza, ni umudiventisi umunsi wa karindwi w'umwizerwa, muzi ubunyangamugayo n'ubushishozi. None ndasaba mwebwe mu mukoresha ko mwashaka uburyo mwakwakira kandi mukumva ibyo yizera kandi yemejwe. Abantu bazi ibyanditswe byera ntibakabaye batererana umuntu ubaho akurikije ibyo yemezwa, ahubwo dukwiriye kugerageza kubafasha tukubaha ibyo bemezwa kandi tugashobora kurinda akazi kabo ntibakabure tubigizemo uruhare. Icyo rero nicyo duhamagarwa nk'abayobozi b'iby'umwuka bo mu itorero ry'Abadiventisi umunsi wa karindwi bashinzwe umudendezo w'idini kwemera kurinda no kwamamaza ihame ry'umudendezo w'idini. Urakoze King. Mr. Zerko, dufite ibibazo twakubaza kuri icyo. By'umwihariko mbese ni gute twaganiriza guverinoma ndetse n'ibitangazamakuru bitemera Imana mu gihe dukomeza kurengera umudendezo w'idini ku bizera b'Abadiventisi umunsi wa karindwi ndetse n'abo hanze? Ntekereza ko ikibazo cy'umudendezo w'idini gihatse ibindi byose aka kanya. Hari amagambo arimo avugwa mu itangazamakuru bati nta dini ryemerewe gutambukwaho mu gukingira, kandi ikibabaje ni uko ibyo byumvikana nk'ukuri. Ari nayo mpamvu twateguye iyi nyandiko kuko abantu bafite ibitekerezo bitari bimwe. Mu itorero ryacu imbere dufite icyiciro department gishinzwe umudendezo w'idini kiri hose mu bihugu. Dufite abantu biteguye kugenda barasobanukiwe bafite amakuru, dufite abavugizi kandi biteguye kuduhagararira twese, kandi dukeneye kuba abanyamurava kuri ibi. Tugasohora inyandiko dukeneye kugeza aya majwi mu runkiko dutekereze uko yakwamamara hose. Dukeneye kurengera abantu. Hari umurimo ukomeye ugomba gukorwa ubu, kandi benshi bafite ubutwari cyane mu mashuri, mu ishoramari, ariko ikintu nibaza ni kangahe nakira mu baruwa aturutse mu mashuri, aturutse mu bakoresha batazi iyo biva n'iyo bijya. Nta gitekerezo bafite ku mudendezo w'umutima nama, kandi iyo twicecekeye twakabaye twigisha abantu kuko dukeneye kubigisha amahame ya giprotestanti. Dukeneye kuyabigisha atuma umuntu wese agira umudendezo, atari umudendezo ku baprotestanti gusa, ahubwo umudendezo ku muntu wese. Kandi dufite ikipe ishobora gukora ibi, ariko ntibirimo bikorwa, biteye isoni. Urakoze Mr. Zirko. Iyi nyandiko iraduhamagarira kugira ubutwari twese tugahaguruka tukarengera umudendezo w'umutima nama, kandi ibyo twese twabikora mu cyanya Imana yaduhayeho ubutware. Nk'uko Mr. Zirko abivuze hamwe mu bamwe mu
cyiciro cy'umudendezo w'idini, abandi mu buganga, abandi mu mayira. Uyu ni umuhamagaro uduhamagarirwa twese guhaguruka tukarengera umudendezo w'umutimanama kuri bose. Dr. Youngberg, mbese uruhande itorero ryari ryarahagazemo nk'uko ryabitangaje mu 2016 niba nibuka neza, ryavugaga ko rihagaze aho rihagaze ku nkingo. Mbese urwo ruhande ni ngombwa ngo rukurikizwe no ku nkingo za COVID zirimo aya mategeko. Dr. Youngberg. Murakoze. Oya. Oya rwose ntirugakurikizwe. Iyo nyandiko yasohotse byemewe mu myaka ibiri ishize, isohowe n'itorero ry'Abadiventisi b'umunsi wa karindwi ryamamaza aho rihagaze ku nkingo, kandi byaje kera imyaka myinshi mbere y'uko haza inkingo zikoresha messenger RNA cyangwa se intumwa za RNA zigashyikirizwa rubanda. Ubwo rero ntibishobora na gato kwifashishwa mu gutsindishiriza iri koranabuhanga ryavanzwe n'inkingo. Ntizigeze zigeragezwa igihe kirekire ngo hamenyekane ingaruka z'igihe kirekire zishobora guteza. Mu by'ukuri wanatangiye gukora inkingo zifashisha messenger RNA Dr. Robert Merun arwanya yivuye inyuma ayo mategeko zishyirirwaho. Ikindi kandi njyewe ubwanjye simpakana ko hari ibyiza byo kwikingiza urukingo rwa messenger RNA ku bantu bamwe na bamwe, ariko ku bandi benshi cyane cyane bakiri bato, noneho baruhatira n'abataragira n'imyaka 30 ndetse no munsi ya 18. Ubushakashatsi ubwabwo bwerekana ko ingaruka mbi ziremereye kurenza ibyiza zazana. Bityo rero uko njye ntekereza, nta shingiro rusange ryo muri siyanse mu buvuzi mu gutegeka abantu kwikingiza inkingo za messenger RNA, cyane cyane ko ubushakashatsi bwose n'amakuru azwi kwikingiza bitavanaho kwandura no kwanduza COVID, gusa bakavuga ko bishobora kugabanya kuzahazwa nayo. Ariko tubizi kugeza ubu, turabizi kugeza ubu, ntibivanaho kwanduzanya virusi yewe no kubamaze gukingirwa mu buryo bwuzuye. Rero gutegeka abantu gufata inkingo zo muri ubu bwoko zafatanijwe n'ikoranabuhanga nta shingiro bifite muri siyanse y'ukuri yita ku mibereho myiza ya rubanda. Urakoze Dr. Youngberg, ndagushimiye cyane. Mr. Nelson ni wari wabuze connection, ariko dufite ikibazo dushaka kukubaza. Mbese wadusangiza icyo utekereza ku mudendezo w'umutimanama? Yego, ndashaka kuvuga ko twe nk'abakristo dukeneye guhaguruka, dukeneye kumenya neza ko Kristo ari we rugero rwacu mu byo dukora byose, kandi ko dukurikiza urugero rwe mu byo tuganira, kandi tukagaragaza urukundo mu bantu tuganira. Duhagurukira umudendezo, dukeneye ko abayobozi bacu bahaguruka nonaha, kuko ni ingenzi cyane, kandi nicyo gihe cy'ingenzi cyane mu gihe hariho ibi bibazo abantu barimo batakaza akazi kabo. Twe nk'abakristo dukeneye gukurikiza urugero rwa Kristo mu byo dukora byose. Mu gitabo Intambara Ikomeye dusoma ngo itegeko nshinga ryarimo amahame ashyigikiye ko ihame rihoraho ry'umushyikirano w'umuntu n'Imana risumba amategeko y'abantu, kandi ku burenganzira bw'umutimanama we butavogerwa. Impamvu ntiyari ugushyiraho uko kuri. Twese dufite imitimanama mu bituza byacu. Iyo mitimanama niyo yatumye banga amategeko yashyizweho n'abantu, maze abandi benshi bareherezwa ku kuri. Bumvaga ko inshingano yabo ku Mana isumba amategeko y'abantu, kandi umuntu atagomba guhata umutimanama ni ihame rivukanwa ritavanwaho n'ikintu icyo ari cyo cyose. Rero nk'abakristo dukeneye kuberana amaso, nicyo Kristo yatwigishije. Mu mezi 6 gusa ibintu byahinduye isura muri sosiyete kubera amategeko ya guverinoma. Abakristo dukeneye gufashanya, kandi muri iki gihe abayobozi bacu bakeneye guhaguruka. Tubasengere bahabwe Mwuka Wera azabereka icyo bakora, ababwire ko bakeneye guhaguruka, kuko iki si n'ikibazo cy'umudendezo w'idini gusa, ahubwo ni n'ikibazo kiri hagati yacu n'Imana twebwe ubwacu. Tell them, you know, that they need to stand up, because this is not only a religious
liberty issue. This is an issue between us and our God personally. Urakoze cyane Mr. Nelson binkozeho. None se ni gute twahaguruka mu mushyikirano wacu n'Imana? Niki wabwira umuntu ushobora kuba ari wenyine cyangwa agiye kubura akazi ke kubwo guhaguruka? Wamutera uwuhe mwete? Dusome Bibiliya, huzuyemo ingero aho abantu batakaje ibyiringiro bahagaze ku nyanja itukura, Imana irabatabara. Ubu dusenge cyane, tugume muri we, nibwo buryo bwonyine tuzanesha. Dushobora gukora utuntu twacu duto hano nk'abantu, ariko Imana nizatwambutsa kandi ifungura amaso y'abayobozi bacu. Ubu si igihe cyo kunyura mu nzira ngari. Imana ishaka ko tunyura mu ifunganye, kandi ubu inzira ngari irimo iranyurwamo n'abategetsi ba za guverinoma, abanyemari, abahinzi, bose barihuje ngo bashyire hagahato. Ikintu gikomeye bakoresha ni ubwoba, kandi ubwoba si wo muti. Kristo ntajya akoresha ubwoba cyangwa agahato. Satani we ni we ubikoresha kandi yamye abikoresha. Kandi turebye ibyo, reka dukurikize urugero rwa Kristo mu buryo bwose. Dusengerane, duse na Kristo, kandi ntitwakundana mu itorero twavanyeho ibiganiro. Ibyo ni byo hame rya mbere muri ibi biganiro turimo, kuko nitutabikora Satani azaba atsinze. Kandi si byo dushaka. Turashaka kungurana, turashaka kuguma muri Kristo kandi dukundanye ndetse tukanahaguruka. Abiding in Christ and doing this in a loving way, but also standing up. Urakoze cyane kudutsera umwete Mr. Nelson. Pastor Ann Carey, dusoreze utubwira amagambo aheruka. Tujye mbere dute, cyane cyane dufite umwete turengera umudendezo w'umutimanama. Inyandiko isoza ibivuga. Mbese wasoza dutera umwete Pastor Carey, kandi dutera umwete ubuyobozi, utera umwete ubuyobozi bwacu. Urakoze cyane. Uyu mugoroba wa mbere w'umugisha cyane, kandi ndizera ko n'abandi benshi bagize umugisha. Ntekereza kuko twajya mbere ni mu gusenga cyane. Tujya aho twatangiriye mu kwa 12/2020, twaranditse dushimangira ngo umwanzuro wo kwikingiza cyangwa kutikingiza ni amahitamo ya buri muntu wese, kandi ugomba gufatwa umuntu yahawe amakuru yose. Kandi ubushakashatsi umuntu akora ku giti cye nabwo ni ingenzi. Twishingikirije ku mibereho y'ubuzima bwigishwa na Bibiliya ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi, kandi dukurikira ubuyobozi bw'Imana mu mibereho yacu. Nibyo tugomba gukomeza gukora, kuko bizaduha amahoro n'uburinzi mu myanzuro dufata. Rero urwo rufatiro twubatseho, umuntu wese akoresha impano ze areba icyo yakora. Siyanse yakaba ijya mu biganiro maze abantu bakabona gufata imyanzuro y'ubwenge. Iyo myanzuro yashyigikirwa n'itorero ryacu, cyane ko dufite icyiciro cy'umudendezo w'idini. Reka mvuge ko turi mu gihe cyihariye cyane cyo mu mateka, kuko andi matorero ntiyigeze asabwa kwakira ukuri kose kuzuye. Bahawe ubutumwa bwiza bwo kuvura umuntu uko yakabaye. Abadiventiste bahawe ubutumwa barabwakira, bityo dufite ubuvuzi bukataje nk'uburi muri kaminuza ya Romarinda, aho abantu bacu biyongeraho imyaka 7 kugera ku 10 y'uburame. Kubera iki mvuze ibyo? Nuko mu mahame yacu n'ibyo twizera no mu buzima tubamo, twemeye ihame ry'ubuzima bwiza bw'umubiri nk'imashini yaremwe. None ubu turiho mu gihe itorero rimwe ryonyine ari ryo rishobora kugirirwa icyizere cyo guhagarika aya mategeko cyangwa se kuyitambika imbere. Iryo torero rikaba ari itorero ry'Abadiventisi umunsi wa 7, kuko mu myaka 150 ryagize umugisha wo kumenya ko ubuzima bwiza ari kimwe mu bituma umuntu aba ikiremwa cy'umwuka cyiza kandi afite umudendezo asabanye n'Imana neza. Bibiliya ivuga ko yatweretse icyiza icyo ari cyo.
Imana yaracyitweretse no gukora ibyo gukiranuka harimo kuba indahemuka, kubaha, gukunda, kubabarira, kwita ku boroheje bababaye batagira ubitaho bahoze babayeho neza none birabakomereye abo bakeneye ubufasha ku itorero itorero ry'Imana cyangwa se umuryango w'Imana. And now those very same people, many of them who caught COVID, taking care of people who had no real vaccine to run to for many, many months, those people in large proportions in our denomination now need to support. None kugendana n'Imana yawicisha bugufi. Iyo uri mu biganiro ukageraho, ukagamburuzwa n'ibiguca intege, ntekereza ko uburebye hafi. Wakabaye wibutswa amagambo urubyiruko rwacu rujya rwiga. Kumuntu ukomeye ku isi ari umugabo n'umugore udashobora kugurwa cyangwa ngagurishwe abantu bashaka kuri mu mitima yabo bamaramaje abagabo n'abagore badatinya kuvuga icyaha mu izina ryacyo kandi akagahato rwose ni icyaha kuri sosiyete ni icyaha ku muntu ku giti cye kandi ni igihe itorero ryacu rigomba gutahura ko tugize amahirwe yo kuba urumuri hagati mu mwijima abantu imitima nama yabo yacikeshejwe bakeneye gukanguka abantu bahagarara mu kuri uko byagenda kose muri gospel workers no itagira ati abenshi ntibashaka kuboneza imico imico y'umukristo nyakuri ntihindurwa n'ibihe nibimubaho tugomba kugira imico idahungabanywa n'amakuba cyangwa guterwa ubwoba ndifuza ko ubuyobozi bw'itorero ryacu bwakora kandi turimo turabasengera ariko icyo bisaba mu buyobozi ndetse no mu bupastoro nicyo gikomeye kandi nicyo gikenewe kandi mu buyobozi bw'ubupastoro bw'itorero icyo dukeneye ni umuntu cyangwa abantu runaka babitangira iki ni igihe ku itorero guhaguruka kandi bizadusaba ikiguzi rwose ariko iyo umuntu anejejwe n'inzira ye Imana nayo ituma abanzi be batangara. Kubahana ishema bizana kwizerana tugomba kubiharanira. Tukereka isi ukuri twahawe kandi tukararika benshi bakabimenya. Ni ukwamamaza guverinoma y'Imana kandi bafite igishyika mu mitima yabo. Bakeneye itorero ribabwira riti ntimwari mubizi ariko iki ni cyo Bibiliya yigisha. Rero amasengesho yacu ari kuri abo bose bafata imyanzuro kandi Imana izabafasha ndetse kuko ubuntu bw'Imana dushobora kugera aho twifuza mu kwa 2021 aho abantu bagomba kuba bakora amahitamo yabo bwite nk'uko twabyifuje byari birimo imbaraga nyinshi cyane Pastor Kelly mu mutima wanjye nimutse njya ahandi hantu mbese wanasose dusengera yego da turakoze kubwira intwari zafashe ibyemezo byo guhagarara ku ruhande data uyu mukoroba ndasenga ngo wohereze ubufasha bw'itorero ryabo benshi batandukanye n'ababo ndetse n'akazi none ubu data ndasenga ngo umugisha buri wese guhera ku muto kugera ku ukuze kukomeye n'uworoheje mu mwuka wa Kristo byose bishyirwe ku gicaniro kandi nibatamba inshuti cyangwa ibindi byose bashobora gutamba basigarana amahoro mu mitima kuko bakoze igikwiriye bicishije bugufi kuko banesheje ubwoba bisunga Kristo wa wundi wikoreye umusaraba wenyine agikaruvari uwo najyane nabo abaherekeze ubwo bitaba umuhamagaro wo kuba bacitse ku icumu b'Imana urakoze kuguye umwanya tumaranye duhe umugisha tujye aho ushaka ko twajya kandi mu bwubahane no gukunda natwese ntidushinge ijosi ngo tutumva duhe kwereka abakristo uko bakemura ibibazo kuko barakundana mu izina rya Yesu amen. Amen, urakoze cyane Pastor Kelly, ndashaka kandi gushimira abadukurikiye. Mwakoze cyane gukomeza gushyigikira Liberty and Health Alliance. Niba kandi utarashobora kujya kuri website ya libertyandhealth.org, klika kanda ku nyandiko uyisome kandi wumve gukoze ku mutima uyisinyeho hasi, sinyatire itere umwete. Waba warikingije cyangwa utarikingije
urinde kandi urengera umudendezo w'umutima nama umudendezo wo muhitamo umudendezo w'idini kuri wose turabasaba uyu mugisha w'Imana turasengera buri wese kandi rwose mwohereza amakuru yanyu kugeza ubwo tuzabonana Imana ibarindire muri yo muhore mwishimiranye